kuko akenshi iyo bapangaga kubaka nk'inzu abaturage ba hano mu bigutu babatwaraga ibiti bakabijyana babyibye ibindi bibazo baganiragaho rero mbo urumva yasaga nk'aho ari itorero rishyashya bituma andi madini nayo atangira kurigendaho ayo madini aryanga rya ADPR nyine kuko niho yari iki nta n'igihe kinini yari imaze n'ubundi itangiye birumvikana yego noneho rero bari kuganira kuri ibyo bibazo bagiye gutandukana agakora nka yibiri cyangwa itatata rya tanwa ndakindi singo saba imyenda nubwo mfite akenda kamwe singo saba ibiryo singo saba ibiki ndasaba nange umbonekere ijuru rimanukire mbatuze mu mwuka we imana yareba yanzara na bwa bwitanye akazava mwayo masengesho imukoreye ikintu akabatizwa n'umwuka we naho umuntu arashaka kubatizwa umwuka wera acigatiye ibiryo arashaka kubatizwa n'umwuka wera acigatiye ifaranga adatanga icyacuma adatanga matura dafasha abakene nuko n'igifurumba cye cy'amafaranga yamara kuyadepoza kuri banke ati mwami b'umwuka wera nta kintu ari gukorera imana gituma imana iryoherwa ngo nawe imanuke mu batize mu mwuka we ntabwo agurwa utagira abanyumva nawe ariko ubwitange bw'abantu no gushaka imana Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mutumenyereye ko tugira gutya tukabakorera inkuru zitandukanye cyane cyane ku misozi ibigiye izwiho nyine amateka twanyarutse rero twahagurutse mu mujyi wa Kigali maze twerekeza mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Nyamasheke muri paruwasi ya ADPR Bigutu mu Bigutu ni ahantu hari amateka akomeye cyane aho umwuka wera yamanukiye bwa mbere hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'umunani ubwo abari abagabo batatu basengaga barimo uwitwa Niyitegeka Filipo barimo ndetse na Kaputura Gabriel ndetse na Bernard harya yitwaga ngo ikimushumba irindi yitwaga Karuhije Bernard ubwo bari mu cyumba rero barimo basenga imana nyine bagize gutya batungurwa ni umuriri w'umwuka wera urabamanukira bisanga batangiye kuvuga indimi nshya nuko uwo muriro w'umwuka wera uragenda urakongera n'abandi baza gukurikiraho gutyo baza gukubatizwa mu mwuka wera uyu musozi rero mubona duhagazeho turimo tugenda nyine tububereka ahangaha ni mu Bigutu ni mu itorero rya ADPR hari urusengero nyine urunguru mubona ni urusengero narwo rw'amateka nyine rwubatswe nyuma ngo y'urusengero rw'ibyatsi rwari ruhari nk'uko umushumba yakomeje abitubwira cyangwa turi bukomeze kugenda tubiganiraho ni kuri uyu musozi rero wa ADPR Bigutu nibwo rero duhagaze ino nzu mubona hano imbere nayo iri kubakwa nk'umurage w'amateka reka uyu mushumba turi kumwe imbere tumubazeho gatoya mushumba turabona iki cyumba cy'amasengesho muri kubaka ahangaha muradusobanura ibyacyo umushinga wacyo umeze gutyo te kugira ngo abakurikiye Iyobokamana TV babashe gusobanukirwa neza murakoze cyane nshimire Iyobokamana TV urugero rwiza yateguye no kugira ngo abashe kugera hano mu Bigutu tubashe kubagezaho amateka adasanzwe y'umwuka wera yamanukiye iyi nzu rero mureba hano imbere yacu iyi ni inzu yubatswe n'abakristo bishyize hamwe b'itoro rya ADPR Bigutu kugira ngo ijye ahantu hari urusengero n'ubundi yego cyangwa se hari inzu aho ahangaha niho hari rwa rusengero rw'ibyatsi tubavugaga ruriya bamanu babuzujwe umwuka wera buzurijwemo ntabwo ari urusengero icyo gihe aho hari inzu yego yari icumbi okay hari mu kabutura yego noneho ari gucyumweru ntabwo yari yubatse yego ari gucyumweru rero rirangiye asurwa na Niyitegeka Filipo yakoresheje bari Bernard bari gusenga rero niho umwuka wari yamanutse bwa mbere nyine mu Rwanda ADPR bavuga indimi nshya aho iyo nzu yari iri rero yari inzu y'ibyatsi ni hano nyine twubatse iyi nzu turimo dutegura kuyirangiza neza kugira ngo
iburwibutso cyangwa se ibe nubundi nzu y'amateka kugira ngo atazibagirana. Ubwo izaba ari nk'icyumba cy'amasengesho? Eh, ni nzu irimo icyumba kinini abantu bazaje bateraniramo. Inyuma harimo ibyumba umuntu abo yakiramo ku gitiki cyangwa se babiri. Yego. Harimo natagaje no kuzashirwamo n'amazi na douche n'amatoilette byose ku buryo nyine umuntu uri mu byose yahamara iminsi ibiri yamara iminsi itatu nta kibazo yagira. Okay. Byose nateganyijwe mu nzu y'amateka. Ku ruhande rwayo turahabona hariya ko kuri aka kantu tubona kariya niho hazaba hari nyine umwuka wera yamanukiye mu bigutuku mu mwaka 1948 gutyo nyine wenda n'amazina y'ababatijwe bwa mbere mu mwuka wera. Eh, murakoze cyane hariya. Mureba kariya kamunima mureba neza mukitegereze. Niho hashyizwe ibuye ry'ifatizo n'umushumba ururembo rw'uburengerazuba. Tujya gutangira kubaka aha ngaha. Yego. Akamunima rero twagashyize hano kuko n'umuntu tuzagashyiramo amafoto kugira ngo abo bantu batwe umwuka wera turayafite kari batatu tukabona kuyabaha. Uzahagera wese kibi kimenyetso kandi twanateganya ko tuzashyiraho utundi tuntu tuzezeni hejuru ku buryo uzahagera azavuga ati koko hari hano hari ikimenyetso cy'umwuka wera aho yamanukiye bwa mbere niko karakano kamaze nta kindi kugira ngo kabe sembore cyangwa se ikimenyetso uzajya uhagera wese azavuga ati koko haraye hari ikimenyetso kigaragaza ko aho umwuka wera hamanukiye koko. Aka kamunima ndahabona bashyiraho igitabo kirimo ayo mateka uriya mubona ni umushumba Reverend Nzabonimpaka Nizius wabaye mu bigutu kuva mu mwaka 1996 akahamara imyaka 12 ahafite amateka akomeye nawe turi buze kuganira nawe atubwire byinshi urabona rero ko ari kuri iyi mpano mvuga ati aha ni ikimenyetso cy'uko koko umwuka wera ariho hambere yamanukiye ku ruhande murahabona Kapitura Gabriel ku ruhande murahabona Kapitura Gabriel noneho mukabona hagati Karuhije Bernard ku ruhande rwa hano hino mukahabona Niyitegeka Philippe. Yego. Ngaba barumenera ngabo rero ba mbere roho mutagatifu umwuka wera abapandikote ba mbere bavuga mu ndimi nshya n'aba bagabo babyicayeho. Ahangaha nyine duhagaze nk'uko muhareba ni ahangaha byabereye ngaha ku gicumbi cy'umwuka wera mu itorero rya pandikote ryo mu Rwanda. Imana rero ibaha umugisha kutugereza aya makuru ku banyarwanda bose bari bayakeneye bari hirya no hino ku isi. Yego. Murakoze. Yes, turakomeza tugenda tuganira n'abantu batandukanye baduhereza aya mateka. Mushumba wenda ntarakurekura gatoya uru rusenge iki cyumba cy'amasengesho cyangwa iyi nzu ndangamurage izuzura ryari izatangira gukoreshwa ryari wenda niba mubifite mu gihe nyine bijyanye na bije cyangwa na gihe n'igihe birimo. Ubundi byateganyijwe ko umwaka washize kwa gatandatu igomba kuba yarangiye yanuzuye tukanayitaha ku mugaragaro twifashijwemo n'inzego zacu za DPR bari bamaze no kubitwemerera ariko hajemo icyorezo cya korona inzego ziba zirafunzwe kongera gutana bibaye ibibazo ubwo duteganya ko nibongera gukingura isengero mu gihe kiri imbere cya vuba na vuba byihuse duteganya ko mu mezi atatu isengero zimaze gufungurwa n'ubundi gikorwa cyakorwa kikarangira tugasiga amarangi tugakora finisaje yayo ku buryo mbega mu mezi atatu twari twarihaye na bagenzi bacu mu nama zaba byose birangiye kuva isezo iri gufungwa mu buryo bwemewe. Murakoze cyane turakomeza tuganire. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu ani kwa kundi butumenyere ko tugira gutya tukabakorera inkuru zitandukanye. Ubu noneho rero twanyarutse tujya mu ntara ya Cyangugu cyangwa mu cyahoze ari ntara ya Cyangugu ubu ni mu ntara y'Iburengerazuba ni mu karere ka Nyamasheke. Ni Nyamasheke nibyo Pastor? Yego ni Nyamasheke. Aha, tujya mu karere ka Nyamasheke ni mu itorero nyine rya ADPR mu bigutu
mu bigutu na hantu hari amateka akomeye cyane na hantu yuvuze mu bigutu abantu bahita bumva umwuka wera cyangwa bahita bumva Pentecote ubundi hari amateka turi buze kugenda tumenya byinshi baratuganirira bayatubwire neza turabereka aho umwuka wera yamanukiye nyirizina turi buze kumva ngo amateka y'abantu bahawe uwo mwuka wera bwa mbere mu itorero rya ADEPR burya hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine n'umunani na mirongo ine n'umunani byose muri buze kubikurikira muri iyi nkuru noneho turi mu bigutu live niho twibereye muri buze kumenya byinshi uyu ni umupasiteri reka dutangire tumuhereze ikaze ku iyobokamana TV pastor mwaramutse neza kandi muraho amakuru ni meza waba tuguhaye ikaze ku iyobokamana TV murakoze cyane muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tugiye kubana muri iki kiganiro murakoze cyane amazina yanjye ni pasiteri Basubiza Useka Jean Bosco nkaba ndi umugabo mfite abana batatu nkaba n'umugore nkaba n'umupasiteri muri paruwase ya Bigutu ndi n'umwarimu nigisha ku kigo cya Groupe Scolaire Bigutu nigisha amasomo ajyanye na economy na entrepreneurship wow ni byiza cyane mwabyumvishe rero tujye kuganira na pasiteri Bosco ni umwe mu bapasiteri bakorera umurimo w'Imana nyine hano mu Bigutu muri iyi paruwase turi buze kumenya byinshi iyi paruwase ya Bigutu haryo bigizwe n'imidugudu ingahe mbere gato ya wenda yuko tuza kubivugaho cyane igizwe n'imidugudu 8 Okay. Tu inkuru tuzanye rero nijyanye n'imanuka ry'umwuka wera birazwi cyane yuvuze mu bigutu abantu benshi batabanga wa guhahani umwuka wera yamanukiye bwa mbere ngo muri za 48 gutya abantu benshi yuvuze mu bigutu nicyo kintu bahita bumva. Tukwicashe kuri kamera z'iyobokamana TV kugira ngo udufashe cyane cyane mu buryo bw'inyandiko nkuko turimo tubibona nyine yuko mufite dokima ukuntu mwabiteguye Imana ibaho umugisha cyane utunyuriremo ku mateka ya ADEPR mu bigutu n'umwuka wera nyine birumvikana ubihuze kugira ngo abantu badukurikiye baze kugenda basobanukirwa murakoze cyane ubundi bigutu ni imwe mu maparuwase ya kera iherereye mu ntara y'iburengerazuba mu itorero ry'akarere rya Nyamasheke yego ndagira ngo rero mbahe mu ncamake amateka y'iyo paruwase ariko cyane cyane kubyerekeranye n'umwuka wera Mwibundi iyo paruwase ni paruwase nkuko nabivuze yatangiye mu 1945 niho abantu batangiye kuhasengera ariko batangira kuhasengera ari umudugudu wa Gihunga yego ubwo rero batangira kuhasengera bari abantu bakeya ubwo paruwase ya Gihunga ihohereza umuvugabutumwa uwo muvugabutumwa witwa Capitulo Gabriel ubundi uwo Capitulo Gabriel ni nawe wari uhari ayoboye uwo mudugudu wa Bigutu icyo gihe muri 45 muri 48 yahamanukiraga yego naho mbere yaho ubwo bari abanyeshuri biyoruganizaga bagasenga ubundi mu mateka bavuga ko ubundi batangira kumva ijambo ry'Imana bwa mbere bo baryumviye ahantu hitwa ku Murambi ni hariya muri plantation y'umuzungu hari umuzungu wari warahaje wari umuhinzi mworozi mbo aje mu bikorwa bye ariko azana n'abandi bakongomani batatu bo mu bwoko bw'ababembe umwe yitwaga Daniel Rikoci undi yitwaga Sare Ayubu n'undi akitwa Abel Segatende ko ari batatu bari mu bwoko bw'ababembe abo ngabo rero mbere yuko bagira ibindi bakora mu gitondo abaje ku mirimo mu gitondo abana babaga baje ku mirimo mu gitondo barabanzaga bakabasengesha yego ubwo rero umuntu wabasengesheje bwa mbere azwi ku izina rya Daniel Rikoci ubwo uwo Daniel Rikoci rero mbere yuko batangira imirimo yarabanzaga akabasengesha yego bo nuko bagasenga bamara gusenga bakajya mu mirimo yabo bajya gutaha n'ubundi bakongera bagasenga bakajya babona gutaha ubwo muri makeya ijambo ry'Imana yamenyekanye ari uwo Daniel Rikoci mbese uri babwirije harya ngo yari umukongomani wo mu bwoko bw'ababembe okay ubwo yavugaga mu giswahili agasemurirwa n'abanyarwanda bari bazi igiswahili yego
mbo nyuma yaho rero ubwo baje kuva ku Murambi baza ku musozi wa Bigutu ariho bashinze akazu k'umudugudu ka mbere k'ibyatsi kari akazu k'ibyatsi ubwo bamaze kugashinga batangira kujya basenga ariko baranimenyekanisha igihundwe bituma baboherereza umuvuga butumwa uzajya ufatanya nabo ku ijambo ry'Imana. Okay, ubwo rero umuvuga butumwa bahohereje no witwa Kapitura Gabriel. Yego, atangira rero kwigisha abana gusoma no kwandika ariko abigisha nanone n'ijambo ry'Imana. Yego, ubwo no kuvuga yari umwarimu wigisha amasomo yo gusoma no kwandika akigisha n'ijambo ry'Imana. Yego, bituma rero abantu bo muri ako gace ka Bigutu mbo bace birumvikana kuko bumvaga ari ikintu kidasanzwe ijambo ry'Imana bumvaga ari ikintu kidasanzwe bakaza baje kureba ariko bahagera n'ubundi bagafatwa naryo. Batangira rero gusenga asengana nabo mbo bakora gashuri ako gashuri bakaba ariko bazajya basengeramo. Nyuma yaho rero nyuma yuko basengera muri ako gashuri batangira kubona abantu babatizwa bo ariko ntabwo babatirizwaga hano mu Bigutu ahubwo babajyaga kubatirizwa igihugu. Igihugu niho hari kuri paruwasi, niho hari kuri paruwasi. He, icyo gihe hari cyo hari akiri umudugudu w'igihugu, umudugudu w'igihugu ubwo hari muri 1948 1947 gutyo bishira n'umunani. Yes, ubwo ni ukuvuga ngo Bigutu yari umudugudu w'igihugu. Nyuma yaho rero ubwo ni naho barimo basenga ni naho n'umwuka wera yaje kubamanukira. Wambaza uti rero umwuka wera yabamanukira byagenze gute? Ubundi hari ku cyumweru ukwezi kwa 10 1948 nibwo rero umuvuga butumwa wari waroherejwe mu Bigutu witwa Kapitura Gabriel barize ku cyumweru bakora iteraniro barasenga barangije gusenga iteraniro rirataha. Iteraniro rirataha ryo ku cyumweru nyine nk'uko bisanzwe rimaze gutaha yari ari kumwe n'abandi bagabo babiri bo mu Bigutu, umwe witwa Nitegeka Filipo undi witwa Karuhije Berinari. Yego, baragenda mu nzu yaracumbitsemo batangira kuganira ku bibazo babonaga ku murimo w'Imana. Yego, ibibazo rero baganiraga ni nk'ibihe mbo baganiraga ku bibazo babonaga kuko akenshi iyo bapangaga kubaka nk'inzu abaturage ba hano mu Bigutu babatwaraga ibiti bakabijyana. Babyibye ibindi bibazo baganiragaho rero. Yego, mbo urumva yasaga nkaho ari itorero rishyashya bituma andi madini nayo atangira kurigendaho. Ayo madini aryanga rya ADPR nyine kuko niho yari iki nta n'igihe kinini yari imaze n'ubundi itangiye. Birumvikana. Yego, noneho rero bari kuganira kuri ibyo bibazo bagiye gutandukana nibwo bavuze ati reka dufata gahe dusenge Imana tuyereke n'ibyo bibazo. Barimo basenga rero niho umwuka wera yamanutse. Turere umwuka wera yamanutse ati bagiye kumva bumva bari bari gusenga mu Kinyarwanda bumva batangiye gusenga mu Kinyarwanda. Pastor, icyo umuntu wenda yakwibaza mu mateka wenda abantu bakuze baba barababwiye nyine mukanayandika barimo bahabwa umwuka wera ni ukuvuga ngo bari bari kwikora amasengesho asanzwe yo gusengera ibibazo ntabwo bari bari kuvuga ati Mana du nta nubwo ariko ngo bari bakuze amasengesho yo gusaba umwuka wera. Ubundi icyifuzo cyabo ntabwo cyari cyo gusaba umwuka, ntabwo ari cyo cyari cyo gusaba umwuka wera, ahubwo kwari ukugira ngo basenge bereke Imana ibibazo babonaga imbere yabo. Yego, noneho barimo basenga bumva batabahinduriwe indimi bumvishe bahinduriwe indimi bumva buzuye umunezero. Noneho muri uwo munezero bumva imbaraga zidasanzwe zibaje ubwo rero mu guhindurizwa izo ndimi no kumva buzuye umunezero ubundi ntabwo bari bazi nibyo ari byo. Birumvikana nyine, ariko nyuma yaho umukuru muri bo Kapitura Gabriel niwe ubasha gusobanukirwa akurikije ibyo yasomaga muri Bibiliya. Aravuga ati ni umwuka wera twuzuye uyu munsi. Yego, hari mu kwezi kukwakira rero 1948 1948 uhereye ubwo rero ni ukuvuga ngo ari imidugudu ari igihundwe paruwase bose batangiye kuza mu Bigutu kugira ngo barebe ibyabaye. Baturutse za Gashonga, za Nyakabwende, za Shagashara, za Gihundwe baraza bagera mu Bigutu nabo bakuza umwuka wera mbo bakumva bahinduriwe indimi bumva bakumva buzuye umunezero bakumva hari imbaraga nshyashya buzuye bakumva Imana hari ibyo iri kuvugana nabo mu ibanga ryabo. Yego, nuko byagenze muri makeya mbo ubwo rero guturuka no mu yandi maparuwase bagera mu Bigutu bakuzura umwuka wera bagera kuri ayo maparuwase yabo nabo bakababwira ibyo
babonye mu bigutu nabo bakuzura umuntu nabo bakaza noneho muri icyo gihe no kuvuga ngo habaye urujya n'uruza rw'abantu bavuye hirya no hino bumvisha amateka y'ibyabaye nabo bakaza nyine kwirebera ati reka tugera aho hantu nkuko byagenze cyane rwose hari urujya n'uruza bagira n'amazina ndetse bahimba bavuga ngo ni mu bw'Imana ngo ni mu butayu ngo ni Sayuni ngo ni Yerusalemu bavugaga ko ari Yerusalemu bahagereranyije na cya gihe umwuka wera yamanukiraga intumwa bakagiranye rero ni Yerusalemu umuntu yakwibaza abamisiyoneri mu mateka wenda mufite abamisiyoneri icyo gihe bari bahari urumva niho bari bagitangiza ADPR ingira ngo ni igihundwe yatangire nyine bavuye muri Kongo ntabwo wenda bigeze bavuga ati abo bantu ntibige nta verification yabayeho koko ngo boko bari banabimenyereye wenda nk'itoro rya Pentecote n'ubundi bari basanzwe bafite iwabo ngo bahabe ku verify ibyo bintu byabaye no kubikontrola koko ngo bahamye niba ari umwuka wera abantu buzuye bo cyane rwose ibyo byabaye ubwo nkubwiye ko umwuka wera bawuzuye ari ku cyumweru nyuma y'iteraniro yego kuwa kane wice cyumweru cyakurikiyeho ubwo no kuvuga ngo abasuwedi wabaraje yego baza mu bigutu kugira ngo bamenye ibyabaye ibyari byo baje gutungurwa rero basanze umunyabigutu witwaga Karuhije Bernard noneho yuzuye umwuka atangira kuvuga igisuwedi iki kiwabo kiwabo noneho atangira kubabwira iby'Imana iri kumubwira kubabwira noneho baravuga ati umuntu uko atazi igisuwedi akaba ari umunyarwanda akaba atazi gusoma no kwandika iki gisuwedi ni iki ni umwuka we ubwo rero niyo verification ku verifya ibyo bahise bavuga ati iki ni igihamya kigaragaza ko ari umwuka kigaragaza ko ari umwuka wera koko nka cya gihe Yerusalemu murabizi hari abantu bo mu mahanga atandukanye bagiye bumva indimi z'iwabo bakumva mu indimi z'iwabo niko byagiye wow ngira ngo ni byiza cyane bakunzi b'Iyobokamana TV uyu muntu niwe utwinjije kugukora amateka y'Imanuka ry'umwuka wera no mu bigutu turakomeza tugane n'abandi bantu bakuru wenda bagenda bayaziho wenda bayegereye gutyo gutyo noneho kugira ngo tuze kugenda tubihuza nyine n'uyu musozi wa bigutu turiho reka pasta tugushimire cyane kuba utunyuriyemo muri make n'abana ni document ndende urumva yagiye ataruka ibintu byinshi ntabwo byose yabivuga kuko icyo dukora ni resume y'amateka ngira ngo uradufashije cyane rero uko byagenze nyine mwabyumvishe hari ngo mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'1948 ubwo abasengaga ari batatu barimo Niyitegeka Filipo Bernard Karuhije ndetse na Capitura Gabriel ubwo barimo basengera ibibazo byari byabatatse nyine mu murimo w'Imana no kugira ngo kano gace bagahindure miriye nyine yo gusengerwamo umwuka wera nibwo rero yaje kumanuka nyine biza guhamwishwa n'abamisiyoneri bakurikiye kuwo wa kane bumvishe bari kuvuga ugisuwedwa baravuga ati uyu ni umwuka wera amateka rero baranditswe gutyo mu itoro rya ADPR yuko mu bigutu aho bagiye bita Yerusalemu mu by'Imana n'ahandi nk'uko uyu mushumba yabitubwiraga abaranditswe yuko mu bigutu ariho umwuka wera nyine amanukiye bwa mbere mu itorero rya ADPR urakoze cyane murakoze namwe turacyari ku musozi wa bigutu wo mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba turimo dukora inkuru ijyanye n'Imanuka ry'umwuka wera iyo dukora inkuru ijyanye n'Imanuka ry'umwuka wera reka mvuge mu itororo rya ADPR kuko hari n'andi madini agiye afite amateka yayo nyine ku bijyanye n'umwuka wera ariko twahereye mu itororo rya ADPR nituvuga rero umwuka wera mu itororo rya ADPR turabehera mu bigutu aho mu mwaka w'1948 hari mu kwezi kwa 10 ubwo abantu batatu barimo basenga bagize gutya babona nyine bisanga bavuga indimi nshyashya batangira kuzuzwa umwuka wera abantu batangira gutangara mu bigutu hatangira kuba nyabagendwa gutyo bamwe ngo ni Yerusalemu abandi ngo ni mu by'Imana abandi ngo ni mu butayu mu buryo butandukanye nk'uko bakomeza kugenda babidusobanurira tugize rero amahirwe ubu turi kumwe n'umushumba w'itorero rya bigutu muri uyu mwaka w'2021 abantu bataza kugira ngo ni umushumba w'icyo gihe nawe rero nk'umushumba umubyeyi tusanze hano kuri iki cyicaro turagira ngo tuganire mwiriwe neza kandi muraho murakomeye amakuru umushumba tubahaye ikaze ku Iyobokamana TV urakoze cyane kuduha ikaze muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kuganira nandi nitwa Hakizimana Jerome ndubatse tumufasha n'abana batandatu aha rero muri ADPR bigutu
umushumba wayo kwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri itariki ya mbere aho naje mvuye kuyobora itorero rya Gabiro kandi maze nk'amezi umunani mbere yaho ariko nanabaje kuyobora itorero rya ADEPR Kanye twabyaye nka Bigutu yego naho maraya y'imyaka ibiri n'amezi atatu muri rusange bumaze imyaka igeze kuri hafi ine ndumushumba muri ADEPR Bigutu ikindi kandi iri toro ni toro kavukire ryanjye nibyo ryawe aha niho nabatirijwe aho nihaniye aha niho nakuriye aha niho na kiriye ubutumwa bwiza ni naho wahereye umwuka wera none n'umwuka wera cya na gatanu naringize ngo ntabwo urabo batizwamo aho batizwe rwose mu kwezi kwa cyenda yewe numvaga n'ijwi ry'Imana yemera ngo uzakorera ushaka uzankorera ubwanjye ndaryumva rivuye mu ijuru rivuga ati ndashaka uzankorera usanzwe rero nakoraga akazi ka baje gukora akazi ka leta imyaka makumyabiri ni porofeseri hano kwa kino bigo mureba hano nigisha indimi umwaka wa gatandatu n'uwa gatanu ariko hamwe n'umuhamagaro w'umwuka wera na cumi na karindwi mu mpera zako niho nanditse nsezera niyegura umurimo w'imana mu ivugabutumwa nyine muri mva gishumba murakoze numva amakuru yanyu mateka muri magufi tujye kuganiraho ndayazi muri magufi kuko aha ni iwacu aha ni iwacu uramutse hari icyo uvuze ati nje ubwanjye niyumviye ijwi ry'umwuka wera arimbwira yuko nzakorera Imana hari umuntu ushobora kwibaza iki kibazo akavuga ati ese koko burya byagenze gute yaryumvishe ute yarari he yarari gusenga yaragendaga yararyamye umwuka wera uza kumumenyesha ko azavamo umukozi w'Imana byari byifashe gute iyo situation y'icyo gihe kuko ari imeze nari mu masengesho yego kubunda kenshi na kenshi umwuka wera bagana n'abantu bayo ariko bari mu masengesho kandi mu masengesho rero turi gusengana mu cyumba cy'amasengesho ijwi numva rivuye mu ijuru amen irambwira ati ubu uzankorera nyuma ryaje kongera kungaruka arambwira ati akazi ka leta kareke kugira ngo ubone gukorera neza ryavuye mu ijuru rinyuze mu muntu cyangwa direct naryumva direct nk'uko turi kuvugana gutya rumva nyine nari mu masengesho nanjye ndumva natumbiriye ijuru numva rwose ndahandi hantu numva ari kumwira ati mwana wanjye mirongo icyenda na gatanu ukwezi kwa cyenda ati ndashaka ko uzankorera ukajya ku misozi ukavuga ubutumwa bwiza kandi abantu benshi bazana kubwira ijambo ry'Imana uzamubwirije Imana ishimwe cyane ko muhagaze neza mu muhamagaro w'Imana mushu uranyemerera nubwo wenda nshobora kuba ari ikibazo ngutunguje ariko nk'umushumba kandi wenda nubwo utabimenya byose uri buze kugira icyo ukitubwiraho ushobora kumbwira mu kuva itorero rya ADEPR Bigutu harya ongera umbwire ryatangiye ryari kwitwa paruwasi ndumva muri 1988 umwuka wera amanukiye yego hari umudugudu aha ngaha ariko mu myaka mike cyane muri za 1994 bahise bahagera paruwasi hayorwa n'uwitwa Nitegeka Filipo yego uwo ngo umwe muri babandi batatu baha umwuka wera barimo Karuhije Bernard barimo na Filipo nyine Nitegeka harimo na Kabutura Gabriel wanabaye president wa DPR uguye neza rero ahantu nashakaga nashakaga ko unyuriramo wenda mu bashumba wibuka baba baranyuze hano mu Bigutu bahabe bahayobora kuva muri ayo mateka urumva wayinjiye muri 1954 Filipo arayobora gutyo waba wibuka wenda mo bace bako baje bakurikirana wenda kugira ngo nabakubwira harimo nyine umusaza Niteka Filipo yamaze n'igihe kirekire cyane yes ariko nyuma yaho haje kuza muri za 1993 agiye muri pension haje undi mushumba uvuye indura witwa Nzabona Impakanizio yego arahayobora nyuma yaho haje kuza Sekanabo Sekanabo nawe aza kubava haza wari Emmanuel wari Emmanuel nanjye niyo musimbuye ejo bundi rero muri umwaka ushize yego ariko gatoza ibinyuma gatoya umusaza ajya muri pansiyo yasimbuwe na Sekanabo Etienne ahubwo Kanezio yaje kuza nasimbura na Sekanabo Etienne atsimbu yego okay bagiye basimbura batubiye inkundura
kuyobora mu bigutu byonyine iyo wumva ko hari amateka yuko umwuka wera ariho yamanukiye ni hamwe mu hantu hazwi havugwa mu mateka iyo wumvishe wenda wumvishe ko bakugize umushumba wo bigutu uhavuka warahabatirijwe mwuka mu mwuka wera ariho wakirijwe waragiye nyine urya ku ibyo biryo by'umwuka wera kuko hari amateka yiyandika ahantu mu byukuri nk'ubu iyo umuntu ageza ahagaha mu bigutu yumva miriye yaho nyine imukurura kubera umwuka wera urumva ko niyi nkuru ndi kuyikora nsa n'uwabatijwe mu mwuka wera nanjye none wabyakiriye gute kuwumvisha ko wabaye umushumba wa hano ntabwo byanyungushye kuko ari mu kwezi kwa kane mu mwaka 2020 nyine niho nubundi wa mwuka wera yanje arambwira ati nkubwo uri mu itoro rya Gabiro kwimura muri Gabiro kiwani mu bigutu nyuma y'amezi atatu rero mu nibaro ya DPR izana hano iyimura nyine muri bigutu ubwo rero naje nishimye kandi kuba mpari biranije uko ni iwacu inama afite amateka adasanzwe katwifuza ko n'abantu bayamenya n'inzego zitandukanye yego umwuka wera ababyumva ari batoya bashobora kwibaza ngo uwo mwuka wera ariko bavuga wamanukiye mu bigutu muri ADPR ubundi umwuka wera amazi iki umwuka wera ni iki ninde umuntu ashobora kubyibaza mushumba uri kureba kino kiganira ari urubyiruko ari mutoya ubundi umumaro w'umwuka wera muri make burya n'ubuki dushingiye ku ijambo ry'Imana Yesu asezera kubigishwa be arabwira tumva ndagiye ariko nzabareza umufasha yego bisobanura ko rero uyu mwuka wera ni umufasha ufasha umukristo ufasha umugezi ujya mu ijuru kurwana urugamba ko nizambaraga ni imbaraga n'umuriro nubutuma n'abantu bihana ibyaha buryo umuntu aturuzura umwuka wera anywa ibyaha nk'uko umuntu anywa amazi ntacyo umutima umurega ariko umwuka wera ni wowe wemeza abantu ibyaha kandi umwuka wera anadukumbuza n'umuco mu ijuru ikindi iyo turebye dusanga n'amababa azatuzamura kuko impande y'imana izabivuze umuntu utaha umwuka wera ntabwo azazamuka kuko uwo mwuka niwe uzatuzamura kandi niwe mu gihe nk'iki ngiki muri isezerano ryacu turimo dukorana nawe muri bwa butatu butagatifu umwuka wera niwe turi mu gihe cyo gukora ku mwuka wera arakora ibitangaza kuko na Yesu yabikoraga iyo duseza abarwayi barakira aratumenera n'ibanga ngibyo rero iyo ufite umwuka wera ntabwo wicara udafite ikintu ngo kigutungure imbere yawe ahubwo uhora ufite amayerekwa uhora ufite ijwi uhora wumva ati imbere yanjye imeze bityo anatanga amasezerano numva ari umumaro w'umwuka wera kandi niwe mubyeyi w'itorero niko bimeze niwe mubyeyi w'itorero kuko niwe uturagiye niwe utuyo niwe udushoboza nanjye nawe ufite sinashaka kuyobora bariya abantu kandi bariya abantu mfite n'abanyoboye nabo hamwe n'umwuka wera baca bugufi bakumva ijambo ry'imana risaba kandi ariko bakatwumvira numva ari umumaro w'umwuka wera yego aha ngaha kuri uyu musozi umwuka wera yamanukiye bwa mbere mu itorero rya ADPR mu mwaka mu 1948 ni iki muhateganyiriza hari ukuntu umuntu yibaza yabyumva wenda gutya atahageze hari ukuntu abavuga ati umuntu ashobora kuhasanga monima igaragaza ayo mateka umuntu ashobora kuhajya n'ubundi akabona ahasengera nyine nawe akahasabira umwuka wera ati mana wamanukiye muri Filipo umwuka wera ukamanukira muri Bernard ukamanukira kuri muri Kaputura Gabriel ati muri 1948 ndagushaka ndagukeneye ati nguyu wa musozi wamanukiyeho bwa mbere mu itorero rya ADPR ahateganyijwe iki muteganya iki wenda kugira ngo mukomeze gusigasira aya mateka matagatifu ndetse kandi n'umuntu uhageze abe yabasha kubona yuko koko hari ibimenyetso bigaragara ko ariho umwuka wera yamanukiye cyane murakoze cyane murabona twicaye twamaze kubaka icyumba cy'amateka yego nubwo corona yaje ariko kiba cyaramaze kuzura ubwo ugeze kuri 70% kandi iki cyumba cy'amateka kirimo icyumba kirimo abantu bashobora gusura ahangaha bakaba baza kubasengera ndetse harimo n'inzumba inyuma ashaka kuryama yaryamamo bitaruzura ateze guza bashyiramo salle de bain kuvuga ngo abantu bakarabira bakogera ku buryo twifuza kandi ko n'amafoto nihamara kuzura monima muraza kuyibona nyuma yawe gatera hari ku buryo nayo mafoto ya nubuze umwuka wera kari batatu niho tuzayagarantisa akabamanitse hano muri majya tukaba dufite rero umushinga wo kugira ngo hamwe n'ubuyobozi bwacu bwa ADPR mu gihugu bwadufasha uyu musozi ugahindurirwa izina ukitwa bigutu umusozi wera bigutu umusozi wera kubera ko hafite amateka nyine y'uko umwuka wera
ari abantu bamanukiye kandi ukifuza ko twakorera imenyekanisha ryayo mateka ku mbuga nkoranyambaga se kandi n'abanyamakuru ari mu Rwanda ari mu mahanga ku buryo twifuza ko nyuma ya corona twafungure abantu bose imiryango ari abayobozi b'inzego za DPR abayobozi b'inzego za leta ari abanyamasesho butandukanye ari abaririmbyi ari abanyempano bose twajya tubaha karibu bakaza bagapfukama hamwe umwuka wari amanukiye bakasengera Imana bagatanga ibyifuzo kandi twizera ko Imana izagira gutegeza ibisubizo n'icyo turi guteganya ahangaha. Ubu ngubu itorero rya ADEPR Bigutu rifite abakristo bangahe? Kugeza ubu dufite abakristo bageze ku gihumbi 750 gutyo. Yego. Yes, ni ubuhe butumwa wahereza abantu bari kureba kino kiganiro, yaba abayobozi batandukanye, yaba abakristo muri rusange, abanyamwuka nyine cyangwa abitorero rya Pentecote, ndetse no mu yandi madini n'amatorero bemera umwuka wera nyine nk'umufasha uza utufitiye umumaro ukomeye? Hari ubutumwa wabaha turimo dusoza iki kiganiro? Ubutumwa burahari, ntabwo twara kubutanga. Turabutanga mu byiciro bibiri. Harimo abantu mbaza kuvuga batanemera kumwuka wera abaho, bavuga bati ntikubeshya, ntabwo ari ukuri, ibyo ni ibyo abantu bigirisha bititiza. Ibyo hari abantu babivuga gutyo, ariko icyo tubahamiriza ni uko nk'uko byagendeye Yerusalemu kubigishwa, kandi Yesu yaravuze ngo isezerano ry'abantu bose uko Yoweli yabihanuye, umwuka wanjye ku bantu bose. Turajya ngo tubabwire ko kugeza uyu munsi wa none iyi nkuru ari impamo, umwuka wera aracyahari, aracyakora ibitangaza ku bamwizera bose, nta mpamvu zo kugira ngo babure kuhabwa. Aya wari umwana, wari umukuru, wa mutoya, wa musaza, ngo abonye abasaza bari hano na n'uyu munsi wa none baracyavuga za ndimi kandi zivuye ku Mana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kuba maze kuwizera abantu ubona mwa kino gihe baragiye mu ntege nke, ku buryo ubona nubwo turi mu gihe cy'icyorezo ariko uburyo bwo gusenga Imana bwaragabanutse. Tugasaba ko rero twabaho tumuvuga ngo nibongere bapfukame, nibongere basenge, bongere bavuge za ndimi, bongere bahanure, kandi bahanure ibyo babwiwe n'umwuka nyirizina w'Imana w'umwe w'umwimerere, kuko ari igihe umuntu ahanura agahanura ibihuje n'irarije. Ahubwo ubushumba wenda singuciye mu ijambo ry'ubutumwa uri gutanga, uvuze kuri icyo ngicyo cy'abantu bahanura bavuga ko batumwe n'Imana nyamara itabatumye, bavuga ko bari gukoreshwa n'umwuka wera nyamara bitandukanye. Mw'iyi minsi bireze cyane kwiyaduka ry'abahanuzi b'ibinyoma, buri wese avuye yahanuye ubuhanuzi bwacu igikuba muri rubanda, ariko abari ko mbivuga ubona iki kintu nkamwe banyamwuka bahano ku gicumbi cy'umwuka wera w'ukuri mu Rwanda mu itorero rya ADPR, iyo mwumva ibyo ngibyo bibatera iki? Musenga gute? Murifuza iki? Byakosoka gute wenda ku bantu bari kureba iki kiganiro? By'ukuri icyo kintu kireze kuko kinariho, tunavuze ngo ikintu tukaba tushatse kundi bintu ku ruhande, ariko ni ukubona abantu basanga aho babigiye babigira bisinesi. Niba umuntu aho umwuka wera akumva ko yajya kuwucuruza, akumva ko yajya runaka akavuga ati uwiteka arantu atagutumye, bene abo ngabo ikikubwira rero ko atari Imana yabatumye ni ukugenzura, biratubwira ngo nimugenzure ibihanurwa mugundire ibyiza. Mu by'ukuri icyo twasaba Kristo mwa kino gihe ni uko bagomba kugenzura, bakagenzura imbuto z'umuntu kuko Yesu atamuzabwiye muzarebera ku mbuto bera, kandi ibije byose dore abanyamana bavuze ngo ibyo basa amata, bakabanza bakareba ese kuko nubwo byera aya ni amata, bakabanza bakitonda kandi bakatwegera abayobozi bakatugisha inama. Wenda urimo urasubiza ikibazo nari kubarizamo, kuko manzi ibyo abantu bari kureba ikiganiro bahita bibaza, ubundi hagati y'abantu bari guhanurirwa ni gute umuntu yamenya umuhanuzi w'ukuri utumwe n'Imana cyangwa ufite uwo mwuka wera muzima w'ukuri? Iyo abantu bari guhanurirwa habamo n'abandi bagenzura. Yego. Buriya hari impano y'ubugenzuzi Imana yatanze. Iyo turi mu iteraniro rero cyane cyane twebwe abayobozi dufite impano y'ubwenge Imana yaduhaye, tugenzuza tukamenya ngo ibi bintu iyo umuntu avuze duhari nk'abayobozi tujya tuvuga ngo ibi bivuye ku Mana cyangwa ntabwo bivuye, ngo dukurikije uko natwe ya mpano y'ubugenzuzi yacu natwe tuyifite, ariko ari naho bahanura tudahari abayobozi, kuko iyo duhari twe nk'abayobozi tubona umuntu atanye umurongo atanye tujya tuba umwanya tugira gute tumuse
kwisenyera aho nga tukabikosora ariko n'igihe abacunga bakajya nandi hano tukomeje tutari tutari icyo gere igikorwa ni igiki nuko babantu icyababera cyiza kuza kutugisha inama turabasaba kwaza kutugisha inama tukareza kwa turahangaza ubate mu rugo rw'umuntu cyangwa se mu cyumba runaka twumva imana ivuze ibintu nibi swati ivuze ku gihugu se swati ivuze ku muntu runaka ese dukora iki mushumba dukora iki muyobozi turasaba ko abantu rero bahanurirwa gutyo nta muyobozi wundi uhari baza kutugisha inama babiceceke kuko iyo babyihereranye ubwo tujya kumva tukumva bakoze ibi amarorerwa kumana ko duteye isoni ariko batugisha inama Abo ngabo ni ku bakristo noneho rero ni iki usaba ubuyobozi bw'itorero rya ADEPR iki kiganiro nabo barakiruze hari kimwe wamaze kubasaba yuko mwifuza ko bigutu ihongeraho umusozi wera nta kindi mwabasaba ikindi twabasaba no kudufasha kumenyekanisha nabo yego ibyabereye hano yes bakabigiramo uruhare kuko turabagaho kubihamya bo kandi tukanavuga tuti dufite ikindi kibazo no kongera kuganiraho mu kanya kaza kuza cy'urusengero twari twatangiye kuzamura urugo usobanutse ubwo mwamwibutsa kongera gukora ikindi kiganiro ariko nabo bakaba badusura nabo bakahagera nabo aya mateka bakayareba nubwo ari abayobozi bagiyeho vuba ariko nabwo turabashyigikiye tubari inyuma bifuza ko rero n'ubundi nabo badufasha kugira ngo maparuwaze atandukanye imidugudu itandukanye ibi ngibi bimenyekane ariko nabo babidufashijemo kumenyekanisha dore ko n'umwaka washize harateguye igiterane cyo mu rwego rw'igihugu kizabera hano mu ntara y'Uburengerazuba abayobozi bagiteguye ipande kote umwaka washize barakora n'ibyabaye ubwo rero n'ubundi ikigo dufite nuko n'ubundi bafungura cyagitara n'ubundi cyagiteganyije mu rwego rw'intara ariko kimwe rw'ubuyobozi bw'igihugu nabo twakwifuza ko twagitegura dufatanyije n'ubundi abayobozi bakuru bakaza abayobora indembo abayobora niba baparuwasi bose bakaba bari hano kugira ngo aya mateka yongere asubirwemo abantu bayahe agaciro kandi amenyekane mu gihugu cyose murakoze ubona kuba umusozi wa bigutu hakwiyongeraho umusozi wera byabafasha iki cyangwa byabamarira iki ibyo sitwe twanyine byagiraho inyungu ahubwo itorero ryose kuko icyo gihe bizatuma aya mateka yabaye muri ADEPR yabigutu umuntu wese yibaza ati kuki iryo zina ryigiyeho bavuge bati hari ikintu cyahabereye yego ngo ni mu rwego rwo gusigasira amateka ariko y'itorero ryacu rya ADEPR rwego rw'igihugu urakoze cyane wenda umuntu uri kureba kino kiganiro ashobora kwibaza iki kibazo yavuga se umushumba wa ADEPR bigutu arasaba yuko yitwa umusozi ziwera ese koko abantu bo muri aka gace cyangwa abakristo baha ubwo bwere burahari tugenda tubona ibintu byinshi mu madini n'amatorero nibyo nabazaga umupasiteri watubanjirije gatoya avuga ati tumubaza ati abakristo rimwe na rimwe urukundo rwarakonje abantu baha mu bigutu baracyari abanyamwuka koko baracyasigasiye ayo mateka nyine yuko ariho hantu hamanukiwe n'umwuka wera bwa mbere uyu munsi wa none yego bigutu ntabwo ihinduka yego ni ya yindi uko yari ifi naho navukiye naho nyobora naho iwacu hose n'imidugudu yacu kari umunani turacyabuka n'umwuka wera yego abantu rwose turacyasigasiye ya mateka yacu turacyakijijwe turacyakunda imana turacyasenga imana nubwo urusengero zifunze mu minsi yaje aho badukinguriye ariko n'ubundi wabonaga abakristo bose baza tugeze mu gikorwa cyo gukora amateraniro atatu ku munsi ku cyumweru wabonaga rwose abantu bavuga bati turanyotewe turacyari babantu ntabwo tugiye duhinduka rero murakoze turacyari babantu mushobora reka tugushimire cyane kuba mutuganirije imana ibahe umugisha namwe bifuje umugisha w'imana kandi rwose witeka abahire muri byose murakoze Amen. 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 Bakunzi b'iyobokamana TV turacyari ku musozi wa Bigutu ni mu karere ka Nyamasheke nyine ni mu ntara y'Iburengerazuba igihugu cyo nyine n'u Rwanda birumvikana kuko murabyumva yuko tuvuga ikinyarwanda n'ahantu rero hari amateka hamanukiye umwuka wera bwa mbere mu itorero rya ADEPR ngo hari mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe 1948 umanukira abantu batatu basengaga nk'uko nyine umupasiteri twaganiriye mbere y'uyu nguyu yabitubwiraga uyu nguyu turi kumwe
nawe numu pasteri muri iyi paruwasi akaba ari pasteri uri mu kiruhuko kizabukuru mu itorero rya ADPR Bigutu azi cyane abo bantu babatijwe mu mwuka wera bwa mbere nawe hari icyo azi kuri aya mateka nibyo agiye gukomeza adusangiza pastor mwiriwe neza kandi muraho tubahaye ikaze kwiyoboka mana TV ikitoso cyane okay muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo tugiye kuganira nandi Urumwe mu bantu bagiye mu itorero rya ADPR nyuma ngira ngo ni muri 48 wowe ukizwa muri 67 yes Filippo Bernard nabo batubanjirije nyine mu kubatizwa mu mwuka wera mwagiye mubona umwanya uhagije wo kuganira ndetse ngira ngo baje kugusigira n'umurage nyine uba pasteri ubu mushumba birumvikana none ukaba uri mu kiruhuko kizabukuru iyo mwaganiraga cyangwa mwavuganaga nabo n'ubuhe niki wasangiza twebwe batoya umumaro w'umwuka wera ese kucyo umwuka wera kera yamanukiraga abantu ukabona bifashwe nk'ikintu kidasanzwe kigitangaza ariko ubu ngubu abantu bakabona ko wagira ngo nta gaciro bakibihereza cyane cyangwa ukaba utagipfa kumanukira abantu nko mw'icyo gihe cyanyu ubona wenda itandukaniro ryaba ririhe cyangwa biterwa n'iki mushumba murakoze tekereza ko nkuko kwabivuze bamaze kubatizwa mu mwuka wera barushijeho gutegura amateraniro anyuranye bakabwiriza ijambo ry'Imana abantu bakihana kabisa bakamaramaza bityo mu iteraniro rusange Imana yanezezwa n'icyo gitaramo ikagenda ibabatiza mu mwuka wera isimburanya ubutaha bikagenda bityo batubereye rero ababwiriza beza icyo cyatumye itorero muri rusange mwuka wera yaragumye kwaguka abantu benshi uburyo na nyuma yaho havuye abakozi bagiye bazenguruka mu ntara zitari zimwe bagenda babwiriza ubutumwa bwiza mwuka wera akwira hirya no hino muri kino gihe rero wenda gituma mwuka wera tamanuka tekereza ko abantu ntibakibona ibihe bihagije byo gutaramana n'Imana kandi urebye abantu hari kigenda gihinduka buhoro buhoro ubwo rero ibindi by'umwuka wera byo n'Imana ibigenga pastor uranyemerera we na simbure kukubaza kino kibazo twebwe abatoya bubu hari ukuntu urubyiruko tuba turi gutera niba mbyita uruhinzo cyangwa turimo tuganira ugasanga rimwe na rimwe turavuze ngo umwuka wera wa kera ngo wagiraga amahane kurusha ubu ngubu ariko ibyo ni iby'abatoya nyine twebwe mu rubyiruko kubera ko kera hari ukuntu twasengaga ukabona nk'umuntu yaje mu rusengero afite ibyaha ukabona abanyamwuka baramufata bakanamujugunya hanze bakagira gute ariko iki gihe ukabona abantu baratinyuka ibyo batatinyukaga kera umuntu arakora ibyaha agatinyuka agahagarara ku ruhimbi rw'Imana umuntu arigira nabi ukabona umwuka wa abanyamwuka bamuretse cyangwa ukibaza nuko
kubera iki habuze iki cyangwa byagenze gute wenda ugereranije kuzura umwuka bya kera n'ubu ngubu wabihuriza hehe mushomba wenda ko tubafite gutya muri nkinararibonye urakoze cyane mbere icyo bitaga amahane ku mwuka wera nuko abantu baricaraga hanyuma nkaba ndakuzi mu buryo busanzwe nanjye ukaba uranzi umwuka wera rero yamanuka yakunsobanurira nahita mbona hagati yanjye nawe ari mu kinyuranyo cy'uko nari nsanzwe ntuzi ubwo rero ngafata umurongo nyabonyewe n'umwuka wera nkaguhatira cyane kugira ngo unyure muri uwo murongo bitume urushaho kuyoborwa n'umwuka wera kandi ibyo ukora ubikore mu gukiranuka niko bimeze hanyuma iby'iki gihe rero uwo murongo ntiwagenderwagaho ubu ngubu ntabwo ugenderwaho umuntu n'uburenganzira no kwishakira Imana ku giti cyiwe ku buryo nyine n'uw'iki gihe yamubonye akamubwira ntashobora gutekereza ko ibyo umubwira ari byo arabinegirije ku buryo nyine abigiramo intege nke wenda umuntu yakwibaza kuba toya nk'onkatwe umwuka wera wamanukiye hano mu bigutu namwe niho ngira ngo umumaze kuzura umwuka wera niho mwaje gukomereza kuba abakristo baho niba ntibeshye nibyo aha noneho ko turi ku gicumbi rero cy'umwuka wera aho yamanukiye hari ubutumwa waha abantu batoya bari gukizwa ubu ngubu cyangwa babatizwa mu mbaraga z'umwuka wera ubu ngubu ni ubuhe butumwa ni gihe nama wabaha umwuka waragira indangagaciro ijambo ry'Imana avuga ngo umwuka waraduha imbaraga zo kuvuga ubutumwa dushize amanga akatwigisha akaducyaha agatesha agahana agahugura nyamara abantu ku ubu ngubu ubona mu byifuzo baba bafite cyane bitarimo kubona bashishikajwe no gushaka uburyo babatizwa mu mwuka wera kera nda mu mateka mbwirwa n'ababyeyi cyangwa n'abandi bantu bakuru batubwira ko hari ngo abantu bafataga n'amasengesho y'iminsi 3-5 bari gusenga Imana bayinjinga ngo Mana tumanurire umuriro w'umwuka wera tubatize mu mwuka wera ariko ubu ngubu ukabona ko iryo shyaka arigenda rigabanuka ubona inama wahereza abatoya nkatwe turi gukizwa ubu ngubu ari izihe mushumba nakoze inama natanga nuko abantu icyambere bategera amatwi ijambo ry'Imana bamara kumva ijambo ry'Imana bakihana bakamaramaza neza kubera ko yurebye mwa kino gihe usanga ko abakristo bamwe bitwara bitandukanye n'uko abambere bitwaraga icyo rero nicyo cyatumaga Imana irushaho kubegera ubutumwa bwiza rero natanga n'uko abantu basubira kwitekereza bagafata umwanya uhagije kandi uretse akarabararitse nyine agatumbira Imana agafata igihe cyo kwisenga kino gihe usanga abantu gufata umwanya wo gusenga Imana babiha igihe gitoya cyane nyamara gusenga Imana igihe kirekire ukayegera ugatitiriza nibwo Imana yakoreye bagabo n'ukundi utitirije bigatuma ishobora kugwa ku mpano z'umwuka wera n'izindi zinyuranye z'ugukiza abarwayi nkanaguha nk'urugero iyo abantu babaga batijwe mu mwuka wera bafataga abarwayi bakabasengera mu izina rya Yesu uwo mwanya bagakira rwose mbona nk'ubona nanjye ndi umugabo wo kwihamya ubakoze uwo murimo bakoreshejwe n'Imana nanjye wajya gusengera abarwayi bakabasha gukira bahaguruka uwo mwanya rwose bakagenda wow. ariko mwakinuje ndetse niwe ajya habaga icyumba bazaga bakamaramo iminsi ibiri itatu kugeza ubwo umuntu baza bamuhetse bakamusubiza mu rugo yakize ariko byaterwaga n'uko umuntu yabaga ahagaze mu murongo w'ubushake bw'Imana agakoresha inama z'Imana n'umurongo w'Imana akawugenderamo bityo abantu bagakira mu izina rya Yesu ariko mwakino gihe cya none ntabwo abantu mbese bakire kuri igihe kirekire cyo kubana n'Imana mushumba n'ubu tubona ibitangaza by'Imana abantu bakaba basengera abantu bagakira ariko wenda ukabibona abantu bakavuga bitewe n'uburyo bikorwamo ukabona abantu baragwa hasi baraturwa hasi bakagira gute ugasaba abantu baro ati izini n'izini imbaraga nta nubwo ari imbaraga z'Imana mbese ukabona igitangaza cyabaye akamenyero umuntu agahamagara abantu ati nimuze mwakira ibitangaza duteguye igiterane cy'ibitangaza no kubohora abantu nimuze abantu bakajyaho biteze yuko Imana iri buze gukora ibitangaza byanze bikunze ese ubundi na kera niko byagendaga abantu basaga mu rusengero bazaga mu cyumba gutyo biteze ko byanze bikunze Imana iri buze gukora ibitangaza cyangwa igitangaza nyine cyabaga ari ikintu gikozwe n'ubushake bw'Imana ku bushake bwayo kandi gitunguranye
bo abantu icyambere nuko babanzaga bakabyiyumvamo bakizera neza ko icyo basaba Imana agomba kugihabwa mu izina rya Yesu bamara gufata umugambi bakaza mu materaniro cyangwa se mu byumba by'amasengesho uko byatangiye kera hanyuma abantu bamara kugera aho ngaho bagakora icyo bitaga kwihana bakatura bakavuga Imana imbabarire uko nakoze ibi nibi nibi barangiza bagafata umwanya wo kwezwa Imana ikababara ibyabo n'ibicumuro byarangira akaje imbere y'Imana. Imana rero yareba ukuntu bitunganyije n'ukundi banezerewe ikabahesha imbaraga n'impano zinyuranye noneho nabo bakizera neza ko amasengesho bagiye gusenga ari bugira umumaro. Hamwe n'Imana rero basenga Imana ikabongerera imbaraga, Imana ikamanuka igakora ibitangaza, abarwayi bagakira bagakira. Bityo bikazagenda byaguka uhuru buhuru uhuru buhuru kuva icyo gihe niko byagendaga. Hari ibintu by'ibyorezo bigenda bitera isi rimwe na rimwe abantu bakavuga yuko ari ibihano by'Imana biri guha abantu kubera ko bagomeye Imana bagasubira inyuma bakakora ibyaha bitandukanye. Ibi bintu biba biri kugenda bisohora muri iki gihe. Kera n'ubundi mwumvaga yuko hari igihe kizagera ibyorezo, indwara z'ibyorezo zikaza, amakuba atandukanye akabaho. Ese koko nkawe w'inararibonye ubona ibintu biba biri kuba wenda nk'ibi by'ibyorezo koko ari ibihano by'Imana cyangwa n'iby'iminsi y'imperuka n'ibihe bigenda bisohora? Bo ntabwo ntekereza ko ari ibihano by'Imana kubera yuko ibi bihe ibibiri bivugaho kandi niyo twafataga umwanya wo gusenga Imana nabwo Imana yarabitubwiraga. Cyakora abadashobora kugira ukwizera bakabibona nyine nk'ibintu bitazashoboka, ariko twe nk'abafite inararibonye iyo tubonye bishyitse dutekereza ukuntu twajyaga tuvugana n'Imana tugatekereza ukuntu twasomye Bibiliya tukavuga ko ari igihe cy'ibihe by'imperuka cyangwa se ibyanditswe byera bigomba gushyika. Ikibazo rero si uko bishyika, bigomba gushyika byanze bikunze, ahubwo umuntu wese namukangurira gutekereza cyane ku ijambo ry'Imana no ku byavuzwe n'ubuhanuzi akurikije uko arimo abona kino gihe bigenda bisohora kandi byaravuzwe mbere yuko bisohora mu kino gihe cya none. Yego, abakristo ba kera hari ukuntu iyo dusomye mu mateka cyangwa uko tubwirwa n'abakurambere nk'amwe mudukuriye batubwira yuko kera mwarangwaga n'urukundo cyane, ugasanga abakristo barakundana, barasabirana, baragenderanira cyane. Mbo ntibivuze yuko n'ubu byavuyeho burundu, ariko uyirebye ubona harabayeho abakristo gutana icyizere hagati yabo. Kera wajyaga mu rusengero waba ufite wenda nka telefone nubwo zari zitaraza, ariko ari rwo rugero ntanga wayita nko mu rusengero ukavuga ati ninsubira y'ejo nzayisanga, ariko ubu turajya mu nsengero ubwo ndavuga twebwe batoya. Itangazo rya mbere ati nyaboneka umuntu wazanye telefone wazanye agasakoshi natakizirika, ibyo biramureba. Mbese bikagaragara ko ubukristo abakristo b'ubu ngubu icyizere cyo kwizerana kigenda kigabanuka, urukundo rugakonja, amashyari, inzangano, kugambanirana. Iyo mvuze gutya ntabwo mavuze hose muri rusange. Mushumba, ubona kera n'ubu, icyo gihe cya kera ndetse n'icy'ubu ngubu, ubona ari iki cyapfuye mu ntangagaciro zarangaga Kristo ku buryo bigeze aho kubona yuko abakristo batakizerana? Murakoze cyane. Ibyo sinabisobanuraho cyane kubera ko ubundi umutima w'umuntu niwo uhagarika mu murongo Imana imureberamo. Mbere nyine abantu barabwirizwaga nk'uko nabivuze bakanyura mu murongo mwiza bakagenda bahana inama bagafashanya ku buryo mbese muri makeya mu buryo bw'umubiri busanzwe bagafashanya n'uburyo bw'umwuka bagafashanya. Ariko abakino gihe ba none niba ari kubera wenda amateraniro agenda yaguka, usanga hagenda habonekamo n'abandi bantu nyine banyuranye. Hari igihe umubwira ibintu ntashobore kubyumva, hari igihe umubwira akabyumva. Icyo gihe iyo bigeze aho ngaho umuntu niwe wicungira gukiranuka kwiwe imbere y'Imana. Naho ku muntu wo ntabwo nagaragaza impamvu ituma uriya akora, kuko hari impamvu imutera ku giti cyiwe. Kimwe n'uko nanjye mfite impamvu nanjye mbitiriza ku bishoboka byose kugira ngo nzagire iherezo ryiza. Abantu b'iki gihe barasabwa iki kugira ngo nabo buzure cyangwa bahabwe impano z'umwuka wera nk'uko namwe byabagenderaga cyangwa byagiye bibagendera? Abantu b'iki gihe
ndabona umurongo nkuko nabivuze ukwiye kugenderwaho nuko abantu bagomba gusoma ijambo ry'Imana bakarisoma rwose bakarisobanukirwa kandi bakizera ko yakoraga icyo gihe ari nayo igomba gukora mu iki gihe cya none abantu bamara kunyurwa n'ijambo ry'Imana ubundi bagapfukama bagasenga Imana hanyuma Imana yabayishimira ikabona kwibakoresha ibitandukanye n'ibyo bifuza ko bakora Imana irashimye Mushobora reka tugushimire cyane kuba wemeye kutuganiriza ukaduha kuri aya mateka ukatubwira kuri kera n'ubu Imana igoreze umugisha cyane Turabashimiye namwe murakoze Yego Bakunzi biyobokamana TV turacyari mu kumusozi wa Bigutu ni hahandi nyine hari amateka y'uburyo umwuka wera yahamanukiye hari ngo mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'1948 ubwo abasaza batatu barimo Bernard barimo n'Igitegeka Philippe ndetse na Kabutura Gabriel barimo babasenga ubundi nyene babuzuzwa umwuka wera bavuga indimi nshya turi kumwe rero na bamwe mu bashumba bagiye bahayobora nyine nkuko umushumba w'iyi paruwasi yabitubwiraga uyu numwe mu bashumba bahabaye imyaka myinshi kuva mu mwaka w'1996 aza kuhamara imyaka 12 murumva ko afite amateka nawe akomeye tugiye kuganira rero byinshi kugira ngo nawe atubwire nyine kuri uyu musozi bashaka ko witwa wera uko awuzi uko azi mu Bigutu byose murabikurikira mu kiganiro tugiye kugirana reka dutangire tumuhereza ikaze mwiriwe neza kandi muraho neza cyane tubaha ikaze ku bitangaza makuru bya Gikristo murakoze cyane Imana bahumugisha turi kumwe muratangira mutwibwira mutunyuriremo muri make yakubijyanye n'umuhamagaro gatoya mbere yuko muza mu Bigutu bya mwahayoboye gute byose kugira ngo abantu basobanukirwe ngo tugiye kubana nande umuhamagaro we nuwe watangiye ryaje ye murakoze cyane ndi pastor zabone mpa kanezi yose natangiye umurimo w'Imana mu Bigutu nubwo atariwo nawutangiriye yego ariko nawutangiye mu Bigutu nyirizina mu cya 1996 ubwo niho itoro rya ADEPR ryantumye yo kujya kuba umushumba mpakora nyine imyaka 12 ndetse n'igice kandi muri iyo myaka 12 nahabonye kugira neza kw'Imana kwinshi nabanye rero n'abakristo ndetse dukora n'indi mirimo ikomeye tuyobowe n'umwuka w'Imana birumvikana uyu musozi rero wa Bigutu nkaba nkunze nyine nk'umusozi kuko wagiye urangwa n'amasengesho kuko na mbere yaho nari mbizi mu mateka ariko kuhagera nkakora umurimo w'Imana ubwabyo byaranshimishije Imana rero yakoze ibikomeye tutabasha kurondora byose uko bingana ariko nagiye mbona kugira neza kw'Imana gukora ibitangaza mu mateka mwaba mwaragiye muhumva wenda mwumva yuko nyuma wenda yuko umwuka wera hamanukiye byari bimeze gute abantu bashimikiraga Imana gute kuri uyu musozi byagendaga gute wenda amateka babahaye namwe ubwanyu ye umwuka w'Imana yakoze imirimo ikomeye kuva mu cya 1948 abapandikote ba mbere bavuga mu ndimi nshya buzuza umwuka wera nk'uko tubibona muri Bibiliya nyine byabereye kuri uyu musozi wa Bigutu ubwo rero birumvikana nge nari ntaravuga ariko amateka nyine ni amateka ndashima Imana ko nanjye naje kwinjira mu itorero ry'abanyamwuka kandi ngasanga ko umwuka w'Imana akora ibitangaza uko byagenze rero ni nk'uko n'abandi bagiye babivuga babitangaho amakuru ariko njyewe ibyonzi numvise mu mateka y'ibyabaye nuko umwuka w'Imana atahereye mu Bigutu gusa ngo abariho abantu bavugira mu ndimi birangiriraho kubera yuko Bigutu yari umudugudu wa Gihundwe Gihundwe yahereye kwizamuka iza kubireba irabikurikirana isanga nyine koko inguru n'impamo cyane ku itorero ryari riyobowe n'abamisiyoneri bo mu gihugu cya Suwede ubwo rero bahageze basanga koko inguru n'impamo hari ibyo mwatubwiye byo kota ubwo rero babikuye aho ngaho babizana Igihundwe abanyagihundwe babyumvise naho barashimikira haza rero kubaho amasengesho abantu babyumvise b'imihanda yose y'icyahoze ari Cyangugu ndetse n'abava n'ahandi hirya ya Cyangugu bakajya baza mu Bigutu Bigutu ikorerwamo amasengesho icyo gihe nta majyambere yari ariho nta amashanyarazi taki no kubona amatara ya peteroli byari biruhije noneho bakajya bacana inkwi bagashyidika ibishyito
umuntu muri rukaka umuntu yajya gusoma bibilia akajya areba iruhande rw'umuriro ariko bagasenga umuka wera kamanuka muri icyo gihe kimeze gutyo ubundi bamara gushira imbeho cyangwa batanayishize umuka yabamunukira bakigira mu by'umwuka kuko bigutwa ari umusozi ukonja cyane noneho bigatuma nyine uwo muriro ufasha nk'abaje banyagirwa kuko hari mu mashyamba ari mu mapori rwose bamwe baje mu mbeho abandi baje mu mvura noneho ubundi rero bakajya mu mwuka bagashyuha bagasenga ijoro rigacya bari imbere y'Imana basenga bakamara iminsi myinshi basengeraho ngaho kuri uwo musozi abayobozi bahari abakristo bahari babaga baturutse za Gashonga za Gishoma baturutse Gihundwe baturutse za Shagasha baturutse Imwezi n'ahandi hirya no hino muri Nyamasheke cyungubu babaga baturutse imihanda yose bajya gusenga Imana kugira ngo ayo mateka y'iby'umwuka wera babikomeze ari nacyo gituma tuvuga ngo uyu musozi koko nk'uko umushumba yabitanze mu cyifuzo ukwiye kuba umusozi wera kuko amanukiweho n'umwuka wera ari nayo mateka akomeye y'abapandikote itoro ryari rikwiye gukomeza iki gicaniro aya mateka agasigasirwa nashimye yuko bari kuhubaka inzu y'amasengesho icyumba mpuzamahanga abantu bazajya bava imihanda yose irya no hino baje gupfuka amahano bibutsa Imana ngo umwuka wera natwe turamukeneye nubwo naho bari yaha basanga ariko uburyo akanyoni kagurutse kamenya niyo ryeze niko abanyarwanda bavuze niba abantu bajya bava hirya no hino ku isi bajya kureba ingagi bajya kureba ibindi bintu byagiye bibera nk'ahantu bajya kureba amabonekerwa ahantu umwuka wera w'Imana nyirizina wanditse muri Bibiliya yamanukiye byari bikwiriye kugira ngo abera b'Imana aho bari hose bagire ayo mashyushyu n'ayo matsiko yo kuza kuzapfukama mwiri yanzu twabonye bajye bahahamagarira Imana bacyura amakuru meza kandi turi kukinginga Imana ngo haboneke abantu basenga Imana cyane uzajya agera kuri uyu musozi wa Bigutu kuko azajye acyura inkuru nziza yuko Roho Mutagatifu w'Imana yamujeho umuntu ashobora kwibaza ni ukubera iki urwo rujya n'uruza rw'abo bantu kushimikira nyine kuza kuhasengera bitakiba biterwa n'iki urwo rujya n'uruza rw'abazaga mu Bigutu icyo gihe gusenga ayo masengesho y'igishyito kugira gute batagishobora bikaba byaravuyeho bakaba batakiza impamvu n'ebyiri kuko nari maze kubivuga iya mbere umwuka wera ntiyamanukiye hano mu Bigutu ngo abariho yizingira hagume nk'aho yari amanukiye nyine umusozi wa Bigutu wonyine gusa yagombaga no kusandara hirya no hino dore ko mu kinyejana cya mbere amanuka ubwa mbere ku isi muri Yerusalemu Petero yabwiye abantu bari baje kubaza igituma bari kuvuga indimi nshya indimi zo mu bihugu bigeze kuri 16 nizo dusanga mu byakozwe n'indimi igice cya kabiri abantu bari bavuye bumvaga indimi zivuye mu bihugu 16 by'abantu nimuza gusoma icyo gice murabibona n'abandi bose bashobora kugisoma barabona ko bakoze nimero tasiyo y'ibihugu baturutsemo usanga nyine byari ibihugu byinshi noneho rero bavugaga bari abo mu gace kamwe gusa ka Palestina cyangwa Yerusalemu ya none bavuga indimi z'ibihugu bingana gutyo Petero rero yaravuze ati iki mubonye ni isezerano ry'abari hafi n'abari kure abazahamagarwa n'umwami Imana yacu bose no mu Bigutu rero amanuka amasezerano y'Imana yari ageze mu banyarwanda b'abapandikoni nubwo bitari limite yuko n'abandi banyamadini bemera Kristo nk'umwami n'umucunguzi wabo bakemera ubutatu bwera bw'Imana bakemera nyine data wa twese na mwana na mwuka wera iryo ni isezerano ry'abantu bose bemera Kristo umwuka rero amanutse yagombaga kugera no mu tundi duce nubwo buryo rero yageze no mu banyagihundwe nyirizina aho ubutumwa bwiza bwatangiriye bw'abapandikote murumva yuko n'umunyagihundwe Kapitura Gabriyeli ariwe wari uyoboye hano hantu ubwo rero iyo nkuru
yagombaga kuyijyana abamisiyoneri bari igihundu nabo bagombaga guhera ko bagira bati mu Rwanda byatangiye umwuka wera yamanutse abanyagihungu babyumvise baba barapfukamye barasenga igashonga baba barapfukamye barasenga inyakabwende baba barapfukamye barasenga birenga icyahoza ari cyangugu bigera no muzindi ntara ni ku mwuka wera agendaga amanukira abantu atabasanze mu bigutugusa yego yego icyo ni kimwe rero rwa rujya n'uruza nikaho bakaririmbye bati umwami ageze iwacu imana igeze iwacu roho mutagatifu ageze iwacu woriye yo kuza kumushakira mu bigutu kuko ntabwo twebwe abapandimuti senga ibigirwamana ngo bigutu tuyihindure nk'umusozi w'ikigirwamana ngo ubwo niho Imana izirikiye ariko nanone turasabwa gukora ubushakashatsi tukajya aho ibintu byabereye tukahapfukama tukahingingira Imana nk'uko tujya tujya gusura Isirayeli Isirayeli siho Imana iri honyine nubwo yirwa ngo Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ariko abanyamahanga tujyanwayo no kuvuga ngo mana tuguhaye ikuzo ko waje mwisi ukabonekera ari mwisi bihereye mu Isirayeli ariko si uko natwe iwacu itabihari mu bigutu rero hari Imana Yesu Kristo arahari ubutumwa burahavugirwa hari umwuka wera yarahamanukiye ariko noneho yageze naho hose navuze n'ahandi ntavuze bapfukama iwabo rero n'ubundi umwuka wera akabamanukiye icyo ni kimwe rwa rujya n'uruza rero rwa bigutu rwatangiye gucogora atari intege nke nubwo mw'iki gihe noneho haje mu kindi kintu cya kabiri nshaka kuvuga abantu b'iki gihe bafite intege nke kandi abantu b'iki gihe bakunda Imana urukundo ruke wigeze ugira ikintu ukomozaho ngo ejo hashize nanone kera n'ubu ngo nabyo nahoze numva nyine numbugurwa kugira icyo mbivugaho ahubwo tubaye ikaze murakoze cyane kera n'ubu biratandukanye cyane noneho rero nabanzaga kuvuga yuko Imana yo mu bigutu ariyo Mana yo mu gihugu cyose cy'u Rwanda ariyo Mana y'amahanga mu isi yose kandi abantu bari iwabo abanyakigali barabatizwa n'umwuka wera abo mu burasirazuba abo mu burengerazuba mu bindi bice abo mu majyepfo n'amajyaruguru no muri kapitali aho hantu hose umwuka wera agenda bamanukira batagombye kuza mu bigutu yego ariko noneho icyo cya kabiri naringezeho nyine cya kera n'ubu yego nacyo kikaba ari igihe kirangwa mu indege nke abantu ntibafite inzara n'inyota ngiyo abambere bari bafite mutese byatewe n'iki ikintu kiri kubitera ibyaha byaragwiriye yego ubu ibyaha byaragwiriye nubwo na kera byari biriho ndetse byinshi ariko ubu ngubu ibyaha byaragwiriye yego abantu ntibagikunze ibintu by'Imana cyane nk'uko icyo gihe byari bikunze kandi abantu ntibagikundanye nabo ubwabo noneho hajemo n'iterambere iterambere ryaraje rigenda rero risa n'iriganza cyane iterambere ryo mu mwuka abantu barashaka iby'isi barashaka kuba bamugundira iby'isi kuruta kugundira iby'Imana no gushaka Imana ari nacyo kibazo gituma rimwe na rimwe ubona yuko umubatizo w'umwuka wera ugenda ubingume iyi cyane kabisa abantu baragenda ushobora kumara mu itorero umwaka wose ugashira kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12 utabonye umuntu uvuga mu rurimi rushya utabonye umuntu wujujwe utabonye umuntu mushya uvuga ati muri iyi paruwasi nibura twagize abantu 10 bashya bamanukiwe n'umwuka wera ariko mbere nanjye ninjira mu itorero mu cya 1973 buri masengesho yabaga nka buri cyumweru cyangwa mu cyumweru kabiri habonekagamwo mbere yo gutandukana bamaze gusengera ibindi byose byasengewe ntabwo abantu batandukanaga badasengeye ababatizwa n'umwuka wera kandi nibura 15 bangahe bakabatizwa n'umwuka wera abandi nabo bari bapfukamye aho bashaka umwuka wera bagataha bakubita urutoki ku rundi bati ngewe Imana imboye iki rimwe na rimwe ikabasanga ikababwira ati bana banjye ndabakunda ariko ubwibone bwawe irari ryawe ubuhehesi bwawe
indoro yawe ibyo ngivyo nibyo byatumye ndakumanukira akagaruka yari yanirwa tundi rwose yarasabye nabandi mbabazi agakora nka yibiri cyangwa itatu atarya tanwa ndakindi singo saba imyenda nubwo mfite akenda kamwe singo saba ibiryo singo saba ibiki ndasaba nange umbonekere ijururiye manukire mbatuze mu mwuka we imana yareba yanzara na bwa bwitanye akazava mwayo masengesho imukoreye ikintu akabatizwa n'umwuka we naho umuntu arashaka kubatizwa umwuka wera acigatiye ibiryo arashaka kubatizwa n'umwuka wera acigatiye ifaranga adatanga icyacuma adatanga amatura adafasha abakene nuko n'igifurumba cye cy'amafaranga yamara kuyadepoza kuri banki ati mwami b'umwuka wera nta kintu ari gukorera imana gituma imana iryoherwa ngo nawe imanuke mubatize mu mwuka wera ntabwo agurwa atagira abanyumva nawe ariko ubwitange bw'abantu no gushaka imana byateraga imana amarangamutima ya kibyeyi umwuka wera akamanukira abantu icyo rero ngira ngo mvuze kuri kera n'ubu ariko noneho mvuze n'igituma urujya n'uruza usibye no mu bigutu honyine urujya n'uruza rw'abantu rutakiri rwinshi mu gusanga ahantu hari iyobokamana wambwira uti mbese ko abantu bari gusisibirana bajya mu mashyamba gusenga bari kujya no mu mazi gusengeramo bari kujya no hirya no hino ku misozi ubwo ngubwo urujya n'uruza rw'abasenga ntiruhari yego ariko bari kujyanwayo ni urebye byajyanaga abantu mu masengesho icyo gihe yego n'ibiri kubajyana none nabyo ubwabyo biratandukana ushobora gusanga amatsinda y'abantu icumi bari gusenga imana ariko mu by'ukora abafite ya nyota yo kwezwa no gukira icyaha runaka umuntu abati iyi kamere yarananiye umujinya warananiye ubwibone bwarananiye amashyengo yarananiye none ngiye kwitanga njye ahantu njye gusaba imana impa imbaraga zo kunesha ibintu abo ni bakeye ahubwo arajyayo kujya gusaba y'umugabo arajya gusaba y'amafaranga arajya gusengera diporome ati mwami nzanye diporome mu butayu rwose dore nabuze akazi mpemba udufaranga duke nje gusaba umushahara ufatika nanjye nje gusaba inzu igezweho nanjye nje gusaba imodokari nziza kandi bakagira n'abahanuzi birwaza nyine nabo bazi guhanura mwene ibyo bintu umuntu akaba amaze iminsi mu byaha ariko yatwikoza aho hantu kw'abahanuzi mwigeze mubibaza mubikomozaho bakabagiye mu gica tumva mwana wanjye ndakwemeye imodokari hubwo zigiye kujya zisimbura no kuko ahindaguranyaga amashati akaviyo ngiyo rero avuga ati gitare arayimbwiye ni ukuri kw'imana gitare wa hehe ahubwo ko gitare yumiwe ari abahanuzi b'imperuka bamwumije ari n'abari kubasanga ngo abapfumu nabo bumiwe byatumye mu ijuru bumiwe ariko tugaruke rero tugaruke noneho ibidutera kuba mu mwuka we yego ubu tubona gutya dushaje tugihimbaza imana si uko tutambaye imibiri ngiy'abantu n'abari abasaza bose mwagiye muganira nabo mwaganiriye kuri uyu musozi wa bigu ariko cyane cyane bibandaga ku by'imana no ku by'umwuka mushumba wa hano nawe wavuze ukunda imana yagiye imubwira ko imuhamagaye ko imutoranyije ariko hari abandi batarindira iryo jwi yavuga itavuga gapfa kuba yibitse hakandi gusa gatuma agira mwene wabo umujugunyamo akaba muroshyemo nta makuru afite kandi ikintu cya mbere ni amakuru murabizi noneho akagenda gutyo mu icyo kigare ubundi nibwo rero agera ahantu rimwe na rimwe akabidapfanga ugasanga ibintu by'imana ntabwo bigifite abantu ntibibonye umuntu ubihagarariye by'imana ahubwo birimo ibindi bintu utamenye mvuze amagambo menshi mu kibazo kimwe ariko nanagiraga ngo abari kutwumva banakimenyere mu buryo bakwiriye gukora ubushakashatsi n'abayobozi banyumva mu nzego zabo barimo basubize itorero ku murongo abantu bongere gushaka Uwiteka Imana yonyine ibindi byo birizana n'umwami wacu yaravuze ati mwebwe gusa nimushake ubwami bw'Imana naho iby'amamodoka n'imyenda n'amazu ngo data wo mu ijuru azi ko mubikwiriye n'ubwo mutabisaba ngo ariko nimunoza imibanire yanyu n'imana mugashaka iby'ubwami bw'imana ibyo data azabiwongerera nakunze akajambo Yesu yageretse asobanura uwo magambo ngo kuko n'abapagani barabihabwa ibyo rero bitujyana hirya no hino n'abapagani barabihabwa nimureke tujyanwe n'iby'ijuru naho ibyo data abona bidukwiriye azabiduha indi nama natanga tunabikorere tuzabibona ubundi hari ibintu bidasengerwa ahubwo bikorerwa
ntagushobora gusenga cyane ngo nuko maze y'iminsi ubundi nguze kuvayo bajya kuguha umurimo ukomeye wigiwe n'abandi bantu gusenga cyane ntibishobora kuza gutuma uba injeniyeri w'igitangaza ahubwo hamwe n'umwuka wera injeniyora izizana ariko wageze no ku ntebe bakwigisha uko bikorwa hari ibintu rero bikorerwa hari n'ibintu bisengerwa ariko byose bikava ku Mana yego ngira ngo iki kiganiro cyangwa icyo kibazo ngishubije mu buryo burambuye butuma abantu basobanukirwa neza urujya n'uruze gituma rutakiriho muri ibyo bintu bibiri gusa mbivuzemo mu magambo arambuye murakoze nubundi ntabwo ndabarekura cyane kuri icyo kibazo kijyanye n'umwuka wera no kuri kera n'ubu ngubu abantu ba kera y'Imana yavugaga bari bafite ibimenyetso bifatika bibahamiriza yuko ari Imana ivuze abahanuzi bari bataravangirwa byari binagoye kubera uburyo abantu bo bahaga Imana banayitinya ko hari umuntu watinyuka guhagarara avuga yuko ari Imana ivuze kandi ari amaranga mutima yiwe naho ubu dusohoye mu gihe abantu batagitinya guhagarara ku birenge byabo ngo bavuge nk'Imana iravuze kandi itavuze bagakora bintu byinshi mu izina ry'Imana nyamara Imana itabirimo rwose abantu bahanurirwa abantu basengerwa abantu babwirizwa dore ko hagenda haduka n'ingigisho z'ibinyoma zidaherekejwe n'umwuka wera abanyabuntu n'ibindi byose ese abakristo mw'iki gihe dusohoyemo abakristo bari guhamagarwa ubu ngubu baritwara gute baramenye umuhanuzi w'ukuri n'uw'ibinyoma gute baramenye ingigisho z'ukuri n'izibayobya gute byose byose tuganira n'umuntu w'inararibonye gutya hari ubutumwa bukomeye mushobora guhereza abubu ngubu twebwe turi kubyiruka Bibiliya mu Baheburayi iravuga ngo Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahura. Icyo kibazo tugishubije duhubutse hari abantu cyakura ku Mana. Noneho bafata ibiri bizima n'ibitari bizima byose bakabivangavanga bakajugunya mu rwobo rumwe. Imana iravuga. Yego cyane. Kandi Imana irakora. Kandi umwuka wera arahari. Yego. Azanahoraho iteka. Niyo mpamvu ngira inama abahanuri be kuza kugendera mu icyo kigare ngo ubuhanuzi bwaravangiwe ngo bitume bacogora gusaba umwuka wera no gutega amatwi igihe Imana ivuze icya kabiri nibasome abakorinto urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye abakorinto igice cya 11 n'icya 12 n'icya 13 ndetse n'icya 14 hari inama nyinshi zo kuba zafasha abantu kugenzura iby'umwuka bakoresheje Bibiliya nubwo batababerekwa cyangwa ngo bahishure ikindi abayobozi b'umukumbi w'Imana barahari abashumba ababwiriza butumwa bwiza abaragiye itorero ntabwo Imana yahamagara abantu ngo ibime inkoni yo kuragiza umukumbi wayo niyo batwimika baravuga ngo muhawe inkoni y'ubushumba mu buryo bw'umwuka iyo nkoni niyo kurinda umukumbi amasega aryana no kubarinda ubuhanuzi bw'ibinyoma birakwiye rero kugira ngo abayobozi binjire muri uwo mwuka bamenye icyo baragizwe basaba Imana yabahamagaye ngo umpamagaye kuyobora abantu bawe kandi amasega aryana ararekereje ngo abatanyagurire ku misozi bashobora kuzahura n'amasega yihishe mu buhanuzi bashobora kuzahura n'abanyabyaha ariko mpimpano y'ubwenge mpa gusobanukirwa Bibiliya ari nacyo gituma umwuka wari yagiye akoresha abayobozi bagashyiraho amashuri ya Bibiliya hirya no hino kugira ngo abantu bajye kwiga uko impano z'Imana zikora ubundi hamwe n'umwuka wera wabagezeho bizatuma bagira inama umukumbi wa Kirisiga ariko Imana iracyavuga iracyakora ibitangaza ubwiza bwayo burakigaragaza ntabwo twaharira itorera abahanuzi b'ibinyoma ngo nabo bagwiriye tuze gufata n'abahanuzi b'ukuri tubakekemwo izo mpano z'ubuhanuzi bw'ibinyoma byatuma tugwa mu mutego wo kutemera Imana na gatoya ariko Imana irakora kandi biri katubwira ngo uwemere umuhanuzi ko ari umuhanuzi azahabwa kungororano y'abahanuzi ngewe niba umpanuriye nkumva ibyo umpanuriye bitanshora mu byaha wenda umpanuriye uti senga yibiri yo bango senya senga ngo atabahanuye ibinyoma n'ubundi atanahanuye nayasenga ariko mu minsi yashize icyo kibazo cyarabaye abahanuzi bakajya baza kuri social media Imana integetse ko musenga amezi atatu andi atanu gutyo twari tugiye gupfira mu masengesho ibyo nabyo wenda
nubwo mwarimo uvuze ati aza dutegeka gusenga aha rukuno abantu zashaka kubitegeka ariko bikatunwesha amazi kandi tutabishobora biterwa n'ubwana mu by'umwuka n'ubwenge buke kubera yuko umuntu ampanuri ya iminsi jana na byikirinzi mwamurakoze kumba iminsi jana ubundi ubwo niba nari no kuzapfa mu minsi 50 ubwo inshize mu yijana nuko iziko ngiriho ubundi sitaniri wivuga kuva ku ya mbere y'umwaka kugeza ku ya nyuma y'umwaka ubwo sima nzenze iminsi 365 ahubwo none arashyira mu yijana kandi nsenga 365 y'umwaka hari umunsi se umuntu usenga by'ukuri ubundi yarara adasenze ahubwo icyo ukwiriye gukora ni ugutega amatwi mu minsi jana irashaka ko dusengera iki okay no mu bindi byifuzo mfite ntabiretse muri ya masengesho yanjye buri munsi yo kubana n'Imana kuko ari inshuti yanjye ndanyashyiramo n'icyo niba n'uwabehanuye ari umusatuzi witambukiraga ntacyo bintwaye kubera yuko n'ubundi anteretse mu bintu byari bisanzwe ari ibyanjye Yesu yogeje abigishwa b'ibirenge ageze kuri Petero amusobanuriye impamvu ari kuboza aravuga ati none ntunyoze ibirenge gusa mesa no mu mutwe nanjye none ntitubwira yitatu cyangwa y'icyumweru cyangwa y'amezi atatu nitubwira y'umwaka wose kuko n'uwundi uzashira ngisenga urumva uko ni ugukura rero nibyo bita maturité spirituelle ukamenya imvugo y'Imana no kuyijera kugira ngo wa mugani utazapfira mu masengesho nk'uko wari ubivuze ushobora kuba udashobora kumara iminsi 7 utarya kagwira ati senga y'iminsi 10 utarya utanywa watangira gushidikanya ati na Yesu yamaze iminsi 40 wamwigana ugapfa wamwigana ugapfa kandi ngo wari uri kumvira Imana yasenge ariko wiyizi uzi uwuriwe yego kuko ntabwo Imana yacu ari indabira kibi ngo iraza kukuniga ngo hari n'abahanuzi nyine babatera bwoba ngo nutabikora ngo iraguca umunwa ngo iragira gute ariko tugomba kumenya ko Imana yacu ari inyembabazi tukabana nayo nk'uko imbabazi zayo nyinshi kuri rwe zingana ntabwo duhuje capacity y'uburyo bwo kuresista mu mibiri yacu uburyo dushobora kuba imbere y'Imana dusenga yo kurya ikayemera ikayumva tugasenga yo kunywa ikayemera tugasenga yo gusengera mu rusengero tuti mwami twarwubakiye kujya turukubwiriramo ibibazo ikayumva tugasenga yo kujya mu gihuru nayo ikayumva hari n'abandi basenga yo kujya kwitega amazi menshi amanuka ngo ku misozi ngo nashishira cyane amazi akamugwaho ngo niho asubizwa vuba ariko se bura nta sano bifitanye Imana ni umubyeyi bose irabumva ariko uko ibumva biterwa no kwizera kwabo uwayiboneye mu mazi agira ngo nihizirikiye uwayiboneye muri murya ku musozi atutagiye muri murya wazapfuta kowe uwayiboneye n'ahandi nawe bikaba nguwo ariko hose Imana irahari umupadiri umwe yigeze aho abana ikizami arabwira ati umwana umbwiraho Imana iba ndamuha icunga abana bose batiba muri tabernacle abandi batiba mu kiliziya abandi batiba irurudaho Bikira Mariya yabonekeye abandi batiba ikibeho abandi batiba mu bapendekote buzuzwa cyane bagenda batanga ibitekerezo binyuranye umwana umwe rero wagikoze neza nk'uko padiri yashakaga aramubwira ati padi njyewe cyanyobeye ubwo wavuze ko umwana ukubwira aho Imana iri umuyicunga twe nutubwira aho itaba ndaguhabiri abona 10 ku 10 njye nashakishije ahantu yaba itaba nahabuze twe nutubwira aho Imana itaba nyakubaha padiri njye ndaguha amacunga abiri yesu aba aragitikuye rero aho hose abantu bajya gushakira Imana irahari irahari ntitubahinyure ntitubacire urubanza niba tudashoboye kujyayo ntitubacire urubanza turangiza rero igisubizo cy'ikibazo wari ubajije ngo kubera iki abantu ngo bashobora gutekereza ku Mana bagatekereza yuko batayishakiye hariya batayibona mu by'ukuri nibyo numvaga nshaka kuvuga kuri icyo kibazo kugira ngo abantu bamenye yuko Imana ibera hose
icyarimwe. Areka tuvuga kuri kera n'ubu gatoya wenda tugane ku musozo w'ikiganiro. Kera abakristo ba kera bagiye mufite ukuntu mwarangwaga n'urukundo, gufashanya, gutabarana cyane, umwe yagira ingorane ukabona abandi bahangayitse. Nyamara wareba ubu ngubu mwe kigiye dusohoye mu twebwe batoya ibyo turebesha amaso, ubona amashyari, inzangano zo mu mitima, kugambanirana byose no mu nsengero byagizemo ku bwinshi, ndetse mubona ari iki cya kera cyabuze ubu ngubu kugira ngo urukundo rube rukiri mu bantu kandi rugwiriye? Buriya urukundo rw'Imana mu bantu bayo rwo ruzahoraho. Mu gihe cya kera muvuga abakristo bari bake cyane mu itorero, kandi bari baranamenyanaga. Babaga ari 30 ku mudugudu, babaga ari 12, babaga ari 40. Ariko ubu noneho urajya kubona ukabona muri karitsiye ahubatse urusengero hari abantu 600, 400. Abo bantu bose ntibashobora kumenyana imvune zabo n'ibirwaro yabo. Ame muta icyarimwe. Uko rero baza ari benshi gutyo, niko hazamo n'abafite za kamere zitandukanye. Yego. Ntibakizwe neza. So kuvanga abantu b'Imana babaye benshi byaba bipfuye, babaye benshi beza ntibigira uko bisa. Ariko abantu binjiranywemo n'abandi. Byabaye nk'abajya mu isoko, nk'abajya hehe, hazamo n'ibisambo, hazamo n'indaya, hazamo n'abafite kamere batakijijwe. Ari nacyo gituma mukunda kubona mu rusengero hari gukorerwamo cyangwa se hari kuvumbukamo abantu bavumbuwe n'ibyaha runaka, abasambanye, abibye. Itangazo: nyamuneka mucunge udushagoshi, mucunge udukapu, mucunge amatelefoni. Kandi mwene iryo tangazo no mu gihe nanjye ndabizi ko ritari kubikwiye kuba mu nzu y'Imana, n'uwo ari kuri bwari vuba ngo kwa jinara Yesu cyane rwose. Mu nzu y'Imana iyo watakazaga mu kintu, wasangaga ari amatangazo wango uwataye amafaranga mu rusengero mu cyumweru gishize ajye kubaza mu diyakoni runaka, abaze pasitoro. None ubu ni ukuyihambirira. Kubera iki? Abantu babaye benshi, n'ingeso ziba nyinshi, n'abanyabikabyo baba benshi, abanyedini baragwira. Nicyo gituma rero nguko ijambo ry'Imana rivuga ngo tugire ubwenge, dukwiye nyine buri muntu wese gucunga izamu rye, agacunga neza ubukirisitu bwe kugira ngo atarebera ku by'abandi, ejo akazagwa mu mutego wo kwigana abandi. Ariko ibyo ntibivuga ngo abera b'Imana ntibahari. Ni ukuri turahari, abubaha Imana baracyahari, abatoragura amafaranga make cyangwa menshi bakayaranga bene yo bakayabona, abo ni bo bagenda batangubanya bati mu itorero haracyarimo abakirisitu. Ngira ngo mujya munumva ukuntu n'abakirisitu bakora muri polisi, hari igihe batoragura amafaranga y'abantu, ukumva kuri radio wabitangaje ngo umupolisi runaka ku kibuga cy'indege, muri hoteli, ahantu runaka, ngo yatoraguye amafaranga y'umunyamahanga ngo arayaranga, none nyirayo yayabonye. We ntavuga ngo ni iby'ubukirisitu, ahubwo bihesha n'agaciro igihugu cyacu cy'u Rwanda. Kuko agenda avuga ngo mu Rwanda hari umuco wo kutiba, wo kutanyereza ibintu by'abandi. Ariko cyane burya ukurikiranye uwo mupolisi, uwo musirikari, uwo mutegetsi wabigizemo intwari, urasanga mbere na mbere ni uko yubaha Imana. Mu kubaha Imana habamo no kwiyubaha no kubaha umuco w'igihugu, n'ibindi bikagenda bishamikiraho. Ariko iyo byuririye mu kubaha Imana, itorero rikomeza kuba itorero. Ntiducogozwe rero n'abanyantege nke batwinjiranye ngo bitume tuvuga ngo itorero rya none ni rya kera si rimwe. Yesu wo mu kinyejana cya mbere ni we w'ubu, kandi abakristo b'icyo gihe ni bo b'ubu. Yesu azajyana abakijijwe neza kandi barahari ni mu bubu. Aha, umuntu ari kumwe namwe yabaganiriza akababaza ibintu byinshi, cyane cyane bijyanye n'ibyo abantu baba bibaza cyangwa baba badutuma. Usibye ikibazo kimwe gisigaye, ubundi tukagana ku musozo. Agakiza n'igihe bihuriye hehe, bigenda na gute? Impamvu mbibajije, hari abantu bavuga ngo abantu ba kera barakizwaga agakiza ka kera, akubu ngubu urabona dusohoye mu ikoranabuhanga, dusohoye mu bintu byinshi bitandukanye, ugasanga rimwe na rimwe hari ukuntu umuntu w'ubu ngubu yitwara mu gakiza
akakidefanda avuga yuko biri guterwa n'igihe asohoyemo cy'ikoranabuhanga kimwemerera ibintu runaka kimwemerera ibinibi agakiza n'igihe abantu bubu turabyitwaramo gute nguko imana yacu idahindagurwa n'ibihe niko nabayikurikiye badakwiriye guhindagurwa n'ibihe icyo akora igihe cy'amajyambere turakemera kukibaho ubu rero turi abakristo b'abasirimu n'abasirimu kazi kandi byo ntabwo byica ubukirisitu turi abakirisitu bazi kuvuga igifaransa bazi kuvuga icyongereza ari nabyo byaduhishije amahirwe yo kubona bibiri ihinduye neza mu kinyarwanda cy'ururimi rwacu nuko twageze abakirisitu basirimutse biza amashuri bakiga ibyindi ibyo rero bivanga ubwo bazi kuvuga sadepa ngubwo bazi kuvuga feke ngubwo bazi kuvuga it is the pleasure to meet you ubwo bazi kuvuga ibindi bintu byo mu ndimi z'amahanga ikigiriki n'ibiki ngubwo ukristo bwarashaje oya ahubwo imana yacu nayo ubwayo yamenye ubusirimu mitwe tutarabumenya ari nacyo cyatumaga itubwira ngo bana banje nzabasirimura nzabateza imbere kano mu bigutu muri kubara yo mateka cyari itorero riri inyuma cyane wumvishe ko ryatangiriye ku musozi ryajya kugira urusengero rikagira gasengero k'ibyatsi umwuka wera nyamara akamanukira mu iryo byatsi nkuko yamanukiye abazungu bo iburaya bari mu mayetaje ariko narwe mu byatsi byacu yadusanze haleluya abanyarwanda b'icyo gihe bari bataragira uburyo bwo kwambara imyenda bose hambaraga bakeya batangiye gukura ariko umwuka wera ntibyamubujije kuza asanga abantu bambaye imbindo asanga abantu bambaye utwenda kwa burebure umwuka wera yaraje ariko no muri iki gihe dusirimutse nabwo umwuka wera arahari umwuka wera aradusanga mu mashuri yigeze amanukira abanyeshuri igihundwe mu ishuri bitaga Emma mu cya 1965 ubwo urumva n'inyuma gato yahamanukiye mu bigutu asanga abana b'abanyeshuri bari mu ishuri bari kwiga igifaransa bari kwiga imibare bari kwiga nuko arabamanukira bavuga mu ndimi nshya icyo gihe umwuka wera akora ibitangaza n'amashuri nayo amenya ko Imana ari Imana muri kaminuza zacu umwuka wera ariyo aramanukira abantu bari kwiga university ibyo rero ntabwo Imana igibuzwa kumanuka mu bantu kubera igihe barimo ahubwo abantu niho bagenda begerayo bagira ngo hari babaye ibitangaza ariko mu by'ukuri nta mana ya kera nta mana y'ubu agakiza ko nk'uko mubarire ngo agakiza ka kera na kubu ko ni kamwe ahubwo uko abantu babyakira nibyo bigenda bitandukanye ubwo rero abubu nabo barashishikarizwa iki kugira ngo bamenye ko Imana ikwiriye gushakwa kandi kaboneka maze ikazabageza ku buzima bw'iteka nk'uko yabigejeje no kubakera bigihe cyabo cyari igihe cyabo nta nubwo kandi wavuga ngo abakera babakene ngo babatindi babaswa ngo nibo banezezaga Imana cyane kubera ubukene bwabo oya dufite abanyemari bubaha Imana dufite abategetsi bubaha Imana dufite abanyamashuri bubaha Imana nk'uko hari n'abakene nabo basuzugura Imana ibyo byose rero mu bihe byose abubaha Imana n'abatayubaha bagenda baboneka turimo tugana ku musozo turagaruka kuri cya kindi twavuze cya mbere kijyanye n'umwuka wera ari nacyo kitwicaje hano kuri uyu musozi wabigutu hari ubutumwa bw'umwihariko mwahereza abantu bari kureba kino kiganiro bubu barasabwa iki kugira ngo buzure umwuka wera barasabwa iki kugira ngo umwuka wera wongere amanukira abantu nk'uko n'ubundi yamanukaga kera uko mwuzuzwaga uko abantu bashimikiraga Imana bagasenga amasengesho y'iminsi myinshi bayisaba kuzuzwa mu mbaraga z'umwuka wera hari ubutumwa bw'umwihariko mwatanga ubundi tukagana ku musozo w'iki kiganiro ubutumwa ndabuha abantu bari mu byiciro bibiri icya mbere ni icy'abayobozi b'umukumbi wa Kirisitu yego abayobozi b'itorero uhereye ku bakuru kugera kubo hasi abayobozi b'amadini ya Gikristo hataza kugira abatwumva bakagira ngo ndimo ndabibwira abapandikote ba ADPR bonye kuko si twe dufite umwuka wera twe icyo rero mbwira abayobozi kuri iri jambo ni ukugarura abakirisitu mu gukunda igihugu cy'ijuru bakabigisha ibyo kugaruka kwa Yesu n'umuzuko w'abapfuye bakabigisha kaga ko kuzasigara mu isi abandi bakristo bagiye bakabigisha ingaruka yo gusuzugura Imana bakabigisha kwezwa no gukiranuka duheshwa no kwemera Kristo Yesu mwene izo nyigisho zijyana no kwera kw'itorero zikabwirwa umukumbi wa Yesu Kristo kandi bagakundisha abantu umwuka wera umwuka wera ndamukunda kuko yagiye akora ibintu byinshi ndeba mu gihe cyo gusenga
bigatuma n'itorero rimenyekana ubu buyobe bwinshi abantu bagenda bajyamo no kubera yuko umwuka wera atakigaragaza ibitangaza by'Imana nguko byari bimeze mbere ariko mbere abantu barasengaga Pastor Alphonse yigeza bivugaho abarwayi bagakira bagataha bikoreye ingobyi zabo ibyo kwarabibonye abafashwe n'imyuka mibi y'abadayimoni bagatangira gusara biruka ku misozi bakabazana baba boshye tukabasengera abanyamasengesho bakabasengera bataha babohotse bagaruye ubwenge bagera mu miryango yabo bakavuga bati iyi Imana itugaruriye umuntu mu buzima natwe turayikurikira nuko amatorero ya Gikristo yagiye akura mu by'umwuka nukubera kwigaragaza kw'Imana ari nacyo kintu nakundiye gushyiraho ibicaniro by'amasengesho nkayo asaba kwigaragaza kw'Imana hano mu bigutu kwara yasenze cyane kandi dusaba Imana ngo yigaragaze kuko itorero ritarimo kwigaragaza kw'Imana rihinduka idini gusa ubu ari abayobozi ari abayoborwa ugasanga bose ni kimwe nta bubaha abandi ariko iyo Imana yigaragaza yigaragariza mu bayobozi b'abandi nicyo gituma ubu butumwa bwo gusoza kino kiganiro nashatse kubaha abayobozi b'abandi nibarebe icyabuze kuko nibo biga amateka bakajya mu mashuri ya Bibiliya barebe itorero rya mbere uko byagiye bisimburana mu binyejana n'icyateraga itorero kujya mu buhenebere bakirinde cyane be kuvanga ibitavangwa ubundi itorero rizagaruka ku murongo icya kabiri ni icyiciro cy'abakirisitu bemera Kristo nk'umwami n'umucunguzi ese uyu Kristo twemera uyu Kristo mwemera mumutegereje nk'umwami uzagaruka mukabigiriramo amahirwe cyangwa mumutegereje nk'uwabaha ibintu gusa mugakungahara ku isi ariko iyi si murayishaka wiye ku isi ishira vuba ko mubona yaduhindutse iri kuko iri kutuzanira ibyorezo biri kudukenyura tutanashaje nubwo nge nshaje ariko noneho n'abasore n'ingumi bari kugenda none ku isi abantu bayikunze cyane ubu butunze abantu bashakashaka nimureke tubishake tawe mbuzi ariko dushake Imana kurusha ibindi abantu bongere bijye kwiyiriza ubusa bijye gukora amasengesho y'umwihariko bijye gusengera hamwe igihe tuzongera gukomorerwa kujya dusengera hamwe tureme ibiterane birimo kwiyiriza ubusa birimo gushaka Imana birimo kwihana no kwaturirana ibyaha birimo gusaba Imana imbabazi birimo gusaba umwuka wera ngo nibyo kwibagiwe abiduhishurire tube imbere y'Imana tuzi ko turabere tutaza kuvangavanga gukiranuka no gukiranirwa ibyo nitubigeraho Yoweli ndagira ngo nkubwire ko umwuka wera zongera domine wararekereje ko abantu bamera gutyo agahera ko akongera akabamanikira Imana rero baho umugisha kubyumva abatwumva mwese kugira ngo tuzashobore gukiza ubugingo bwacu ubwo Yesu Kristo agiye guhishurwa amen murakoze cyane